Icyumweru cyiza kandi icyumweru gihire kuri mwe mwese mwahisemo gukurikirana gahunda ndetse n'ibiganiro bya BTN TV reka nizere ko mukomeje kugubwa neza abari mu mujyi wa Kigali by'umwihariko murimo murasoza gahunda ya guma mu rugo ubwo ku munsi w'ejo mukazatangira imirimo yanyu ariko ku masaha nyine ndetse n'ibikorwa byemewe kandi habaho kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ubwo namwe muri mu turere dutandukanye gahunda ni yayindi nk'uko umuvugizi wa polisi ajya bivuga ni guma mu karere ariko ubwo nyine ibikorwa nabyo bimwe byemerewe gukora bigakomeza gukora kubahirizwa amabwiriza ndi Celestin ntawe yirusha amaboko ikiganiro n'ibivugwa mu cyumweru mu kanya gato ndaza kwakira mugenzi wanjye Ndahiro Valence Papi hagati aho Tresor kugira ngo aya majwi n'amashusho bibagereho bimeze neza n'umfashije ku buhanga bw'ibyuma muri kano kanya rero nk'uko maze kubaha ikaze turareba byinshi bitandukanye ni inkuru dusesengura zibiba byaravuzwe muri iki cyumweru cyangwa se izo tuba twaribanzeho ariko n'ibindi byagiye bigarukaho reka rero tubanze dushimire cyane abayobozi b'igihugu cyacu bamwe bakomeje kugenda ku ruhando mpuzamahanga cyangwa se ku rwego rusumbye urwo bari bariho murabizi ko ku munsi w'ejo nibwo amakuru meza ageze ku Rwanda ubwo Monique Mukaruliza uyu akaba yarasanzwe ari we muyobozi cyangwa se vice guverineri wa Banki Nkuru y'u Rwanda akaba yarabaye umuyobozi wungirije wa komisiyo ya Afrika yunze ubumwe akaba rero yaratowe ku munsi w'ejo n'amajwi 42-55 ubwo rero turaza kubigarukaho gatoya ariko ubwo tunabyishimire ku munsi w'ejo kandi hagiye hagaragara andi makuru atandukanye i Roma hava inkuru nziza nyuma yaho dufite Kardinali Antoine Kardinali Kambanda akaba noneho ubu na diocese ya Cyangugu itaragiraga musenyeri kuko yirarijwe umushumba diocese ya Gikongoro akaba ari Celestin Kizimana musenyeri wayo niwe rebereraga iya Cyangugu ku munsi w'ejo rero Edwards nabye uyu nguyu yari padiri akaba yarayoboye seminari y'inyumba ubwo inyumba ni hafi ya Nyakibanda murahazi benshi ubwo akaba ari wabaye umushumba cyangwa se musenyeri wa diocese ya Cyangugu urumva ni inkuru nziza ziba ziriho hagati ariko turaza kurakanya tubere ku bwo musenyeri noneho muri gahunda ya guma mu karere yatangiriwe n'abapolisi turaza kureba ku mashusho ya kwirakwira ku munsi w'ejo yangirwa kurenga karere n'ikanzu rwose niba ari ikanzu niba ari iriya kanzu rwose y'abasenyeri n'akagofero ariko abantu bamwe batese nubwo yabaguma mu karere ariko musenyeri nyiricyubahiro noneho batsira umuntu ukomeye utagombye kuza utaguza gutya ibyo nabyo turaza kugenda tubirebaho turaza kureba kandi ibindi byinshi bitandukanye aho tuza kureba mwe mu makuru twagiye tubagezaho turaza kugaruka ku byemezo by'inama y'abaminisitire yateranye muri iki cyumweru turimo dusoza ari nayo yemeje ko ku munsi w'ejo tariki ya 8 zuko kwezi kwa kabiri cyangwa se kwa gashyantare aribwo ibikorwa bimwe na bimwe mu mujyi wa Kigali bizafungurwa ndetse kugeza ku isasa 11 turaza kubisesengura turaza kugaruka ku bijyanye n'itango ry'ibiryo cyangwa se ibiribwa ku baturage bari muri guma mu rugo ku munsi w'ejo bamwe bagaragaye ikinyinya baremera batoriperu bajyayo bati twaboze ibyo kurya nta byinzara twicira mu rugo batinza rigomba kudukubitira hano ku biro by'umurenge twe nituhava turaza kugenda tureba ishusho hirya no hino mu mujyi wa Kigali uko byifashe ndetse n'uko bimeze ababihabwa nibande mu buhe buryo ese biraribwa aha ikinyinyaho bagaragazaga ko ngumutwara sibo ewana yafashe ngo nka depo ngo ajyaniwe ibyari kuribwa cyangwa se ibyari bigenewe abaturage arabifata ngo arabihekenya byose ibyo byose turaza kugenda tubigarukaho turaza kwerekeza ku yandi makuru atandukanye mu karere ka Ruhango hari mugenzi wacu Mahoro Samson yadukoreye inkuru y'umugabo rwose bigaragara ko ngo afite impapuro z'uko afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe hanyuma ngo akabyitwaza akabagira nabi abandi akongera bikagaragara ko ngo ari uko afite amafaranga menshi ibyo byose turaza kubisesengura turaza kwerekeza imuhanga muze kureba abagabo barabona buriya ngo abagabo benshi bapfira muri Nyagasani ni roho ni Nyagasani niwe bapfira mu bundi bakigendera umugore yakubitaga umugabo muraza kura mugenzi wacu ahagera ewana asanga arimo aramukubita kwerikwira asanga yamukubise yanegekaye umugabo rero ngo afite ipfunwe n'agahinda kuba ari we wenyine ukubitwa muri ako gace waganira n'abandi bati byihorere ati natwe inkoni zaraturembeje amarira y'umugabo atemba ajya mu nda ese umugabo muri iki gihe arakubitwa abagore n'abagabo inkuru koko ziravuze ubuhuha ibyo byose turaza kubisesengura turaza kugaruka kandi ku makuru atandukanye turaza kwerekeza nanone mu Ruhango
muze kureba iyi gahunda yuko tubari tutemere gukora bamwe baragenda batabwa muri yombi mudugudu yarakubizwe nkiza kabwana akubitwa n'undi muntu ugeze uyishyizeho mu nzego z'umutekano bakingirana ikibaba ibintu biteza urugomo cyane ibyo nanone ni mu Ruhango turaza kugaruka hano I Kigali tuze kureba ku yandi makuru menshi atandukanye tuba twaragiye tubagezaho ibibazo bamwe bavuga bati kuki bigenda biba urudaca turaza kwerekeza Ibumbogo ni mu karere ka Gasabo umukozi w'umurenge yagaragaye asambanyiriza mu rugo umugore w'undi mugabo barabanze baramusindisha batuye mugabo toka ku buriri kuryama inzoga zimugusha gacuho ubundi ngo ni bimenyerewe aza niba ari imyuka aturutsano yamuvugiyemo araza muri sarasanga rwo hanyu nkoyoye ntibyari byoroshye amateleviziyo yaramenaguritse ibintu biramenagurika imirwano iheraho kugeza ubu hitabajwe inzego z'umutekano ziza kugira icyo zikora kugira ngo ibyo byose bigende neza turaza kwerekeza kandi Kicukiro bamwe mu bafite ubumuga bw'ubugufi bukabije bayiruka gukora ubukwe ubu nabo ngo inzara imeze nabi birakubitana gahunda yagoma mu rugo ariko nanone bikongera bigahura no kuba bashyira mu majwi abahagarara bafite ubumuga ko nta kintu barimo babafasha wavugana na NCP yo bakavuga ko ikigomba gukorwa ari inzego z'ibanze zigomba kureba icyo zibikoraho turaza kureba byinshi bitandukanye hagati aho ku yandi makuru ababaje umushoferi wa Ingabire Marie Immaculée y'umuyobozi wa Transparency International Rwanda cyangwa se umuryango urwanya ruswa n'akarengane mu Rwanda akaba yarapfuye ku munsi w'ejo nibwo amakuru yamenyekanye ejo ndari amaze gucyura Ingabire Marie Immaculée bageze hepfo baramyivugana bamurabivu baramwica ibyo nabyo tukaza kugenda tubigaruka tureba kubijyanye n'urugo rupfu ndetse n'izindi mpfu zitandukanye za hato na hato uko zigenda zigaragara turaza kwerekeza kandi igikondo inkuru mwarayikurikiye kubijyanye n'abana barirwa mu kigo cya Centre Marembo aho mugenzi wacu ndero Valence Papi yageze asanga umusaza ubitaho cyangwa se ushinzwe kubakurikirana umunsi ku munsi ngo arabakorakora bamwe bakanavuga ko abasambanye ribuka byinjemo bihagaze bite ibyo byose turaza kugenda tubigarukaho munyemerere bimwe mu byo tugiye kwibandaho nibyo ngibyo mu kanya gato tuza twinjira mu kiganiro nyirizina bivugwa mu cyumweru tuza gusangira ibitekerezo namwe ku murongo tuza gukira kuri screen zanyu kugira ngo muze gutanga ibitekerezo umwanya iyo dukundiye hagataho rero ubwo turi kumwe n'abafatanya ibikorwa batandukanye nabo muri iki kiganiro abakunda ka kantu murenza ku biryo ako bita nguvu ingufu gin limited mu ijwi rya Papi mu kanya turashyiramo publicite mwumve bamwe turi uko ari president wa korali none wakabahura na kino kinyobwa meze gute Eric Tech muramuzi cyane zacu hano nawe ndaza kumwakirana na Papi amaze kugera hano Eric atubwira uburyo yitabira umuganda muri iki gihe cya covid abantu bagahurira hamwe ngo bakoreraga I Kigali ngo ariko ngo kuba ari guma mu karere ni ikamonyi mu murenge wa Rugarika kadusuzije na Gitifu Marita yashyize ibindi byinshi aransomera ariko mwihorere hano rero ikigaragara bamwe bati twebwe turi muri guma mu karere ariko nk'ubejo bazafungura ntabwo abantu batuye za rundo birabice bazongera kuguma mu karere bahita baba ngwino Kigali bo bahita baza ariko ku mashuri kuko I Kigali batigaho barakomeza bakiga abantu bati ibi ntabwo bisanzwe mu kanya gato rero kanakire mugenzi wanyu rero Florence Papi ndabona zanye na Eric shimiye Imana ngira ngo nshimiye Imana ko Imana kitubeshejeho kuko nta wirusha amaboko chatse navuga ngo amena ndaza no kubasomera mwene sirake reka dufate akaruko gato mu kaje turagaruka dusesengura izi nguru zose tureba muri iki cyumweru n'iki kibanzweho ibyo byose mbabwiye tuze tubive imuzi ni muzingo ubundi dusangire ibitekerezo namwe okay tereze rwa dufashe dufate akaruko gato cyane mu Rwanda tunashyira mu bikorwa ibyifuzo by'abakiriya bacu uruganda rwenga inzoga z'ubwoko bwa gin rwa Inguvu Gin Limited ubu twamaze kubashyirira ku isoko ubundi bwoko bubiri bwa likeri zacu harimo nka New House Hometown zile zunganire zari zisanzwe ku isoko arizo nka Nguvu Gin Castro Gin Medali Rabiant Gin Ridi Warage GMC Crab Whisky ndetse na King Voduka nabyo mwifuza gucuruza likeri za Nguvu Gin Limited mwaduhamagara kuri telefone ngendanwa 07
mirongo inani na gatanu, mirongo itatu, mirongo inani na rimwe, mirongo itanu na kabiri, cyangwa zeru karindwi, umunani umunani, mirongo itatu, makumyabiri n'icyenda, mirongo itanu na kabiri. Byoherwe n'ibinyobwa bya Ingufu Gin Limited. Igisubizo cy'inzozi zawe. Mu Rwanda tunashyira mu bikorwa ibyifuzo by'abakiriya bacu uruganda rwenga inzoga z'ubwoko bwa Gin rwa Ingufu Gin Limited. Ubu twamaze kubashyirira ku isoko ubundi bwoko bubiri bwa likeri zacu harimo nka New House, Hometown, zije zunganiriza zisanzwe ku isoko arizo nka Ingufu Gin, Castro Gin, Medali, Radiant Gin, Ridi Warage, GNC, Crab Whiskey ndetse na King Vodka. Nabyo mwifuza gucuruza likeri za Ingufu Gin Limited mwaduhamagara kuri telefone ngendanwa 07 85 30 81 52 cyangwa 07 88 30 29 52. Byoherwe n'ibinyobwa bya Ingufu Gin Limited. Igisubizo cy'inzozi zawe. Yes, nibyo nari ndi gomba kubwira ko mu kanya gato mbona mugenzi wanjye Ndahiro Florence Papi na Eric Papi ubu ngubu mu kanya murasanga avuye nko ku bantu bapfuye. wagira ngo twari kumuterama. Eric, hari ikintu kimbabaza mu buzima. Kubona umuntu umwe ashobora gupfira ahantu, uwa kabiri akahapfira, uwa gatatu akahapfira, uwa kane akahapfira, nta ngamba zirafata. Uretse gato ntumbwire ko ari kuri mazi. Oya, ntabwo ari kuri mazi. Reba, hari uzamutse gutya katabaro ahantu kumu. Iyo uzamutse katabaro hari akayira kazamuka mu ishyamba bakabirinduka bajya mu murenge wa Kigali minyuma. Aho rero iteka ngo umuntu wasomye kuri Manyinya harenga. Iya, ni kuri Nyirantarengwa. Mu gitondo cyo kuri iki cyumweru haje gusangwa umugabo wari usanzwe akora muri Oprovia wari umunyama. Munyama yapfuye batiyanyweye kamanyinya atashye ngo arabirinduka. Yari umunyama, yari umubazi, yari umubazi. Ariko urebye ukuntu ushobora gusanga, kuko iyo umuntu yanyweye inzoga kenshi ntako yiburagira, kandi iyo urebye ahantu tuvuye ni mu misozi. Reka tureke ibyo ekilibure ikibazo. Reka nkubwire, dufite siroga nsigaye nanga nanarambiwe ngo umujyi wa Kigali isuku, umutekano, umurimo unoze kandi wihuse. Siyo siroga? Uri umva uyizi neza. Ndayizi neza. Noneho nimba dufite uwo mutekano, ariko izo nzira ducamo akaba arizo zituvutse uwo mutekano, kuki nimba umuntu wa mbere ahaguye akabirinduka ku musozi agapfa, ndetse no kuhakura uwo murambo bikaba ikibazo cy'ingutu kugira ngo ugeze ku muhanda polisi iwujyane hajya gukorwa isuzumwa amenyekane niba yaba yishwe, nibaza ngo noneho umuyobozi w'umudugudu uzi igisubizo mpaye Celestin arambwiye ngo cyokora ngo kuko yatari umuntu wa mbere uhapfuririye ngo tugiye kureba ukuntu twakusanya umuganda ngo inzira tuyifunge. Ubwo initiative yo gufunga inzira cyangwa icyakorwa ni uko iyo nzira yakabaye ihabwa ubundi mu Kinyarwanda cyizere kagaruke ku cyo Eric yaravuze. Eric, sinzo ni gusoma ku gatama. Oya, ngiye cyo nshatse kuvuga. Uravuze ngo umusinzi ntagire kiribwe. Buri uzi ko amahirwe menshi umuntu wasinze. Uzi ko umuntu nta musinzi upfa kuvunika. Akenshi aramanuka akagukora. Hapo ni wamenya ni imbaraga y'Imana ni yitwari. Abajije umudamu we ati, urakeka yaba yazize iki? Uzi igisubizo amushubije? Ngo hoya, ngo yihiritse. Yihiritse kandi wamubonye mu gitondo. Yihiritse. Akubwiye. Nuvuga ngo ariko nabanze ndakubajije umukuru w'umudugudu yihiritse. Umukuru w'umudugudu ngewe buriya umuturage reka two kumufocusingaho cyane. Dufocusinge kumfuza hato na hato, kumfuza hato na hato. Mu Kinyarwanda kiza baravuga ngo aho kwica gitera iki kibi mutera, iki kibi mutera. Ndumva neza. Niba umuntu mu magwa uretse Celestin, uretse wumva ijwi, wenda baraza kumva ijwi gusa hano kuhagaze n'urukundo rw'uyu muturage uko mwarumenye.
Amazina ni Nshimiyimana Emmanuel abandi umuyobozi w'umudugudu wa Mugina nubwo ngo muri iki gitondo nubwo numvise umuturage ampamagara ambwira yuko hari ikibazo cy'umuntu waguye mu ishyamba ubwo nakoze ko nshoboye ndahagera ntiyagera nsanga umuntu yaguyemo ubwo tubasha guhamagara inzego z'umutekano zirahagera kimaze kuhagera ubwo ziradufasha umuntu araza tumushyikirije polisi ngo bajye kumupima barebe niba hari izindi mpamvu zaba zatumye yenda hari nk'uwaba yamunize ubwo niyo mpamvu bamujyanye ikibazo cy'umutekano ubusanzwe kimeze gute muri ayo mayira yo ku ishyamba ko bavuga ko umutekano waho utahagaze neza ikibazo cy'umutekano nta kibazo igihari uretse inzira itameze neza iyo turimo duteganya ko tugomba kwakira ibikorwa by'umuganda bikahakora inzira twayica nicyo nashaka kukumvira ushaka kwica inzira hanyuma nibayica bafite ubundi buryo bwo kugira kuki batareba ariko hanyuma abantu baguye harimo ikinogo harimo iki ni inzira ifite ubuhaname ikindi hateye nabi muri iki gihe cy'imvura ushobora no gukandagira ku ibuye gatukanyirira ugahita wisanga kuri ku muhanda wa kaburimbo hariya ku giti cy'inyoni urabyumva neza noneho ariko buriya baririmbye ni abahanga hari igitabo cy'indirimbo nigeze gusoma harimo indirimbo ivuga ngo umugabo nta bwenge tarara none rero namaze kubona na bamwe mu bagutoreye indirimbo bavuze ko ngo umurambo wavuye mu ishyamba ugahuduka muri kaburimbo ariko ubundi bajya gukora cyose reka nimukatse ntagira buriya n'umuntu urapfa nimugahite muvuye okay amakuru y'ibanze abaturage bigereye ku murambo bamwe abaturage bigereye ku murambo bampamirije ko uyu mugabo ashobora kuba yishwe nubwo bamwe mu bayobozi bamaze kumvisha uyu mugore we ko nta wamwishe ashobora kuba ari uko yasinze ngakagwa ariko bamwe mu baturage bigereye ku murambo kandi ubona ko ari intellectuel basobanutse ariko bambwiye ko bamusanganye ibyuma bibiri ku musaya buriya rero nicyo kintu nkundira iperereza urabyumva neza buriya umugore we nawe sinzi kugira ngo akubwire gutyo reka buriya umugore we aba anafite atarabyakira bakamubwira ngo umugabo wawe urabona yahurudutse yari yasomye kamanyinya yagize gutyo bikaba gutyo umushoferi wa ntiwabonye umushoferi ngo wayimbebere mani makire yarishwe noneho nabonye inkuru yanditswe ku bitangazamakuru bitandukanye cyane kugiye aho igaragaza ngo yageze hafi ya Kigali Parents agiye kuko turari hafi ya Kimu iriya universite yari hafi ya 12 yego ngajya gukiza agiye gukiza baramukubita bimuviramo gupfa narebye commentaire ndaseka ntabwo nazivuga zimwe abamo izindi bari babana ariko nanone reka dutegereze iyo otobusi ariko reka nkubwire selesite abandi hari umuntu washyizeho kuri komanderi ati mubanze murebe ko abantu batapanze bakajya kwirwanisha kugira ngo akize bamutsinde aho hari ibintu byari byapanze n'ibintu biba byapanze tujye tumenya ko ibintu byose bishoboka tujye tugerageza kuvuga ariko mwanyemereye imbere yuko tuza kureba bimwe by'ubugana n'ibindi ubwo turebye niba umuntu bavuga ko yasinze tugahira n'ibibazo tukanza tukareba kuri ya myanzuro kubyemeza ubusinzi bya bibazo by'ubusinzi bwose ibyemezo by'inama y'abaminisitiri tukabihuza ko utubari bamwe tutemewe ko mu rugo byemewe safa ubusinzi mu muhanda ubwo turaza kubihuza na bwa busambi bwa bumbugu tubanza turebe bino by'amabwiriza byose reka nkwereke selesite nkanjye utaha mu ntara nawe ngira ngo niko bimeze hari igihe utaha nijoro ugasanga umuhanda urimo abantu wijya kure mu kanya duceke imisagara kuri sitasiyo my friends mpabona umuntu w'umumama w'umubyeyi wakagombye kuba yiyubashye yasinze yaburiwe yambaye agapantaro isani yafungutse arimo kugenda uko yavutse njye nabibonye agahinda karanyica ndavuga ngo uyu abaye ari mama umbyara nahita niyahurira ahangaha mu gihe n'ubusanzwe n'inzego z'umutekano nazo ubwazo zirimo kumureba zikumirwa zabo z'icyo zibikora ikibabaje aribyo usanga afite umugabo urabyumva neza akenshi aba afite umugabo biriya ni ibyoroheje njyewe ninjiro nasoje akazi ndamanuka ngeze imbere y'iwanyu ngiye kwinjira mu modoka umuntu wa Kimisagara uhatuye ahondagura imodoka ngo hehe utaha ukamonye ngo bite uvuye mu biki arangije ngo nta gapfukamunwa nta kintu wagicuce arangije ndamanuka inkeragutabara zihagaze imbere yabo ntabwo ari inkeragutabara aba ari abanyerondo mushinzwe iki hano nako abanyerondo mushinzwe iki hano umutekano none se umuntu wenda njyewe ni bakureke
ura arakubita buri modoka aratangira mu nzira rumaza kandi ngo mushimye yari ninjoro mu masaha sambi n'icyo gucyo saa 3 kandi yasinze arimo ararwana n'ibintu ngo nkuko tumuza ruwa hano ngo na ngo nose se turi kubireba none se uko mumuzi yishe umuntu akubise umuntu inkonaga bavuze ngo kuko bamuzi ngo nta kintu ngo bitwaye ngo kandi ngo ndabona nayo turi kuganira ariko ubona buri modoka n'iki ngiye na mukanya nagenda kamena gatera urugo ikirahure hari abantu bagira hari agace bita hari ya igihara hamaze mu minsi nk'ibiri abantu batera amabuye ku ngumuro wa mbere kuri WhatsApp ubuga rw'umudugudu abashyize ati nyamara batewe iwanjye undi hirya ati nanjye barimo batera amabuye abandi habaho ngo bagitifu kuri uwo rubuga nandi bashinzwe umutekano rya rondo twishyura riri mu gitondo mu masambi ubona ukuriye irondo niba ari irondo ngo nashyizeho ngo sinarindi online ngo ariko ngo abanyarondo bo ngo barahari ngo mwihangane abantu bataze batabarizaga barengaga batatu ariko ngo mwihangane ubwa mbere mbivuze ngo irondo ryacu ryatakaje ubunyamwuga nako nta n'ubunyamwuga ryigeze nahagaze urabyumva neza hamwe na hamwe wakoze ikosa rikomeye cyane utakababarirwa nk'umunyamakuru yari gukora iki wari guhangana ugakora ugafata ishusho ryo musinzi n'abo banyerondo kuko bambwiye nabi nafashe amashusho kimisagara abanyerondo baba bishakira ngo bari bukure indonyi ababizi bajya kuri Twitter yanjye kuri account yanjye ya Twitter barasanga umunyerondo nafatiye kimisagara ari ku isoko arimo kugenda ashikuza umuturage imyenda wagira ngo mu Rwanda habaye nko muri Congo ahantu hose kuri inyungu ahashyira ingufu ariko anatari gukura inyungu ahubwo arakora ibijyanye n'ibiri mu nshingano ze buriya wari uzi ko tegereza hebe ibi ngibi reka tunabiveho nyirizina turakora ku banyerondo umunyerondo dusoza bamwe ikintu ukuntu baba bameze icya mbere ahantu nabonye irondo uriya niba akubwira ngo aramuzi uriya nabo bamukavaring wabonye bari muri metero zirenze 300 cyangwa 200 bivuye aho bari nta n'ijana bari imbere y'iwanyu uriya rero wemera ko niba mwe ni na station bara barasangira yaba uta kuri station ihari imbere y'iwanyu ko nahagaze ndabaza nti ndi gukora iki hano nisi mushinga umuteka gusiro jya gukora icyo ngira ngo ngure ni bashobora ko bari baturukanye nka hariya ku murenge wa Kimisagara baramubwira ngo turakugeza nka Nyakabanda hariya ruguru bagenda kuko abayungurise nka bibiri noneho bibiri ngeberwa n'ukuntu bajyarya abantu ni batanu bibiri byo murabirya gute kwandavura muri muri icyo umutekano kandi ngo bashinzwe umutekano hari mu rwa rw'amacupa atatu bicara hariya noneho bariya baba bafite n'umuntu bagenda bagafunguza cyangwa gukora n'amasaha ngo kaduhereze mu idirishya abandi barimo bicayemo barimo baragasoma mu idirishya bakagenda bakihengera ari ibintu bimaze kurambira na Celestin none se mu Ruhango Samusoni yadukoreye inkuru y'umwe bavuga ko ari umupolisi wakubise n'abayobozi akabakubita abasaba bamusanze mu kabari irubavu sinakubwiye uwavugaga ko ari umupolisi wagiye agakubita umunyerondo akamukura amenyo amubwiye ati ko murimo kunywera inzoga mu kabari muri ayo masaha mwagombye kuba mwatashye mwafunze irubavu by'ibyaha bishakubireka ibyo bintu rero Celestin bimaze kuntera isesemi sinzi n'ikintu umuntu azakora kugira ngo nimba iri rondo tuzafata umwanzuro tukavuga tuti nyakubahwa perezida wa repubulika kubera ko ari uwuvuga bakumva nimutubabarire urwego rw'irondo mu rukuru nimba rutabashije kunoza umwuga waryo I never know urabyumva neza ariko uribuka neza niba ahantu nzi ako irondo rikora kinyamwuga pe nawe ugiye ukacenshura urebe hano muri hano mu Biryogo mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyarugenge bafite abanyarondo bakorana ubunyamwuga 80% ugereranyije n'ahandi bamwe bafashirire ntibande nabahe ariko Rwampara si muri Nyarugenge si mu murenge wa Nyarugenge ariko ni muri Nyarugenge igice cyo muri Nyarugenge ariko hano igice cya Biryogo gutya hano hino haza gutya zatari inyota noneho aribo abanyarondo bakagombye kuba ari indisipurine ariko hariya bafite irondo bose bagombye kwenda discipline gute kuki wumva ko bahari abagombye kwenda bitari nyota kubera ko hafashwe nk'agace kameze nk'ukuntu kari bayase nangazwa na hari abanyerondo my friends bafite icya mbere cyo rifite mu muntu icya kabiri banoza akazi kabo icya gatatu ibintu byabo biri gutya ku muntu dore ikintu rero bakoraho umunyerondo utandukiriye akagira ikosa akora ku muturage abanyerondo ubwo baramujyana bakamwihanira ibyo byaba ari sawa bakanamwirukana bakamugira ikintu kimeze nka weekend ariko papire kamwe urabyumva neza none niba mwirukanyemo ntabihembero bigatuma yitwararika urumva kandi ni initiative yifatiwe n'irondo nta kosa ibayeho niba wibuka igihe kigeze kuba
hagati ya 2004 kugeza 2008 haruko nabamotari bigize kwitwara nabi bashikuza abadamu dukapu amatelefone ibintu nk'ibyo niba biko neza bagiye mahugurwa bose rafata barabajyana bazi bafite na certificate iyo kintu cyahise gicika abanyerondo twabisabye kenshi so ibi rika tunabwo twigira kuzindi ngingo bikadatubitaza kurutwara umwanya reka rero mbere kujya kuzindi nkuru tubwire ko nubwo dufite abakora gutya mu Rwanda dufite abantu bashoboye tunashimire ubwo tunabwire tuti tuvuge tuti congratulations felicitations kuri nabigarutse gato kuri madame Mukaruriza Monique nyuma ya Ruize mushiki wabo twari dufite nk'umuyobozi wa OIF umunyango ushinzwe umunyamabanga mukuru mu Rwanda dufite ndi uri ku rwego mpuzamahanga murabizi ko aribwo yaratowe akabageza amajwi 42 kuri 55 akaba karere ka Ruhango urumva ko abo cya kintu zikonye cya umunyaruhango ari umunyaruhango eh hako ndibaza none se uriya ni umunyabwenge Mukaruriza Monique akaba rero ari umuyobozi wungirije wa komisiyo ya Afrika yunze ubumwe yunze mu Rwanda tuvite abantu bakomeye urabona ko numva musanzwe muzi yari vice guverineri wa Banki y'u Rwanda hanyuma mbere ko twinjira mu nkuru waruvuze ngo ni Mukaruriza nsanzabaganwa Monique musaza Jonathan ni ikiza Nsanzabaganwa Yes, ni Nsanzabaganwa. Mukaruriza we yigeze muramwibuka nawe. Nawe ni umunyabyenge ariko. Yes, ni Nsanzabaganwa. Nsanzabaganwa. Akaba rero uyu ni umuhanga cyane birazwi yakoze imirimo itandukanye. Ikindi nuko wabonye ko turaza kubihuza kubihaya Imana ko. Subona ko Diyoseze ya Cyangugu yabonye. Subona ko n'umutaramu Alexandre abakubwiye ati Celestite have ntazamura umuntu umwanya tabonye. Yes, Alexandre abora mahoro nizere ko umeze neza cyane n'umuryango wawe. Ariko ubu kari akaburushete uyu munsi ntitwakarya. Bakarira he? Bakarira he? Bakarira mu muru. Yes, ubwo tujye kwinjira ku nkuru nyirizina ariko amavubi ziko bayogoshe. Ariko njye biriya bintu amavubi noneho bayogoshe ngo bagiye guhura na nyakubahwa perezida biravugwa ko baba bagiye guhura na nyakubahwa perezida wa repubulika ariko se kujya guhura ariko itarabitangaza tube tubiretse kujya guhura na perezida ariko biriya nabyo ibibera muri siporo ibibera muri ariko se ariko utarajya mu bya siporo ngo wabiyoboye delegasiyo bajya ariko uriya ngo yashyizweho na kabineti nicyo yitwaza ariko serese hari ngo yashyizweho na kabineti ngo yarwanye n'abakuru ariko reka nkugerwa hafi ubundi abarwanye yarwanye noneho wigeze ngo papi nikoga nuriya ngo ngweraje nuriya mugore ikirango umukinnyi bete gato twumva ikintu barwanye ikirango umukinnyi uburyo agaragara kandi si ngombwa ko papi uko agaragara na serese ariko agaragara twese tuzi ko umusitari yagiraga uburyo agaragara mu kibuga tukanabimukundira bose ntibagira inyogosho imwe surumva aribyo biraza gutuma ntacyo tubibare ntituzi n'ikizerekeje izo nyogosho ariko umuntu bita mugenzi wacu rigo ngo bararwanye warabiye none mwadama wari uriye tumva none yatanze urugero atuza amasake abiri nani mwavuze nk'uko kazi byibura burya reka tubyoroshye turabiveho uriya mugore reka mubwire andi makuru namenye umuntu wakoreye uriya muntu yashyizweho na kabineti none uriya muntu yakoze muri banki imwe none ngo sibo babonye ava muri iyo banki ni ukuvuga ngo uwayiyoboraga naho ngo arijya bari bigeze gutana ku wa kajwiga ni ukuvuga ngo uko ateye ngo ntego yise uko ateye amakuru ye noneho mfite ahagije atariho ivumbi uko ateye wamumpuriza n'umuyobozi umwe ntavuze ese burase wasibanse ibyo ya myenda y'amavubira oya uriya mugore nguko ateye nubwo yashyizwe na kabineti nongere mbisubiremo amakuru ufite ni ubwanga ariko hano naguha uriya mugore ntiyoroshye ashaka kumva agiye kundega naza nkamuha ibimenyetso aho yabanje gukorera bose ntabwo mu buryo bwa ekonomi yavuze ko no kujya guha bavuze ko no kujya guhaha yajyagayo kugira ngo kwihane amafaranga aca ku ruhande sabure umukozi we mu rugo buriya yarorohewe oye
umuntu bakoranye abanyamakuru bicishije inzara baje ari mu guta ako niko bavuga bango hari ubwego uhagarariye ntabwo bivuga yuko ari uwo kwikorera byose umuntu bakoranye ejo mugerangaje mwebyo byo nibyo mubonye batimwe nizo nshi murimo muvuga ngo bashora ko kwitanya nshi nk'inkubaze kubitenye bagiranije n'amasake nkabiri yarahuye bati wo urebye aho yakwiraga mbere nuko ameze burya buriya isura y'u Rwanda muri kare agace yasigaye imeze ite ubwo nuko imeze we papa uri muvuga gutyo nawe rike jya mu namwe ati seretse bimwe byirirwa muvuga amagambo yanyu muvuga to wabuza ne ntiwavuga seretse jya gutwika ishi so ngaye guko mu kare ka Kamonyi mu gihe abaturage usanga kenshi na kenshi basaba ko bakagombye gukorerwa imihanda bakagombye guhabwa amashanyarazi bakagombye no kuza kubokoroperaho batuye abaturage barabakunze cyane bafashe akanya baravuga bati aho kugira ngo akanya kacu tugapfusha ubusa cyangwa se iyi gahunda guma mu rugo tuzabimo dusigare tuvuga ngo leta yaduhaye umuganda bumva abo bishakamo amaboko amakuru mfite hashize igihe kingana n'icyumweru cyose babyukira muri uriya muhanda ibyumweru bitatu ni igitangaje bataha saa cyenda saa kumi batangiye umuganda nta nsimbura mu byiza basaba twaciye mu buri bwa buryo nyine tuba tugenda hirya n'ino reka tubanze dukurikire inkuru mugenzi wacu Eric Nshimimana yadukoreye ariko araza no kudusobanurira impamvu no mu yindi minsi atajya duha inkuru ko duhuriza ari mwe kandi afite ijwi ryiza rya kubira nka mugenzi wacu nk'ukorera hano ariko inkuru wenda nuko kenshi ntazigaragaramo ariko zaza abari muri business ntibazihara ahubwo abari muri business kuko mugana ashobora no kujya gute ashobora no kujya kuri tele ugasanga mikoro zirimo amikoro zijemo amakara buri munsi ziratambuka ahubwo atari za zindi za ntuzi ariko ngo basaba mukuraho za zande hariya rubi niba ari rubi Wawundi bagiye gushyingura bakagenda ni nka 400 bagiye oya nagiye ikiganiro cyakiganiro ntatubimenye umuyobozi arambwira ati ni gutugera mu bwatsi bwanjye utambiye ati sifite urupapuro wahawe na Minaloc ubwo iki ntabwo ubizi se eh ndabizi bamwe ariko abayobozi b'amazanga bamwe na bamwe turabafite tujye tuvugisha ibintu kuri gusa abari ibyo umuyobozi busanzwe abagomba kuba umuyobozi koko kandi akamenya n'uburyo ayobora abayobora niba rero ugize amahirwe itangazamakuru rikagera mu murenge urimo ugomba kumenya kubera ko akenshi baba bafite utuntu turi maguyi uturuswa uko babanye n'abaturage baba badashaka kugaragaza nicyo kibitera reka twikurikiranire inkuru y'aba baturage turagaruka twinjira mu kiganiro n'ubusanzwe twamaze kwinjira mu kiganiro nyirizina turagaruka tujya mu zindi nkuru Bumbogo umukozi w'umurenge yafashwe ari mu rugo rw'umuturage ari kumusambanyiriza umugore muri salo ibi bintu ni ibiki none andi makuru uyu mukozi yari ari muri gahunda yari ari mu kato kubwo icyorezo cya COVID-19 titi imagine mu karere kaheze kamuhagarika ariko karahagarika n'umuntu amasezerano yarangiye none akarere ikintu cyiza cyane cyane agahinda kuri Twitter akarere ka Gasabo karambwiye ngo ibi ngibi ntabwo ari ukuri aya makuru ndahiro Valentino yatanze ntabwo ari ukuri noneho nyuma bagaruka bavuga ngo uyu mukozi ndetse n'uyu mugore bamaze gutabwa muri yombi ariko akakaza kwikontrola reka dukurikire inkuru turagaruka mu kanya simuzi ese buraze saba piya ni Josephine yawe reka dukurikire inkuru tugaruke mu kanya yikorwa ry'umuganda ni mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Kamonyi twinjiye mu murenge wa Rugarika mu kagari ka Sheri ku muhanda wahuriwe n'abaturage bigaragara ko bari mu gikorwa cy'umuganda igikorwa gihuriza abantu hamwe ngo bahuze imbaraga ndetse kikaba kimwe mu bikorwa bibujijwe mu gihe tugikomeje kwirinda icyorezo cya COVID-19 ibintu twabonye natwe bikadutera amakenga ariko twagira tugasanga babukereye bitwaje umuti wo gukaraba intoki hand sanitizer bambaye udupfukamunwa ndetse bagerageze no guhana intera kinjemo baradukarabya dutega amatwi icyatumye aba baturage bafata umwanzuro umeze gutya nyuma yaho Kigali habaye gahunda ya guma mu rugo hariho dukorera ariko dutaha inaha ariko tuza gusanga nubwo akarere ka Kamonyi ko kari guma mu karere twemerewe gukora tugerageza uburyo bwo gushyiraho ingamba dushobora kugira ikintu dukora aho kugira ngo tujye twirirwa mu rugo ntacyo dukora nibwo rero twateguye igikorwa cyo kwikorera umuhanda kuko tujya tugira impungenge cyane umuhanda wacu mu gihe cy'imvura ukangirika ku buryo n'abana bajya kwiga uwo munsi baba batakigiyeyo n'imodoka icyo gihe ziba zishoboye kwambuka biba birangiye muri 2019 twari twishyize hamwe dutanga miliyoni 2 tuzana amamashini dukora umuhanda kilometero 2 ubwo rero wari umaze kwangirika amazi yari amaze kuwangiza cyane ku buryo ki imihanda mu by'ukuri itari nyabagendwa
ko byagaragaye ko hari ibikorwa byinshi mwagiye mukora ndetse mukanabigeraho gukoresha imbaraga zanyu niki kibura kugira ngo nibuze naha ngaha bigaragara ko hashobora kuba hakeneye nk'urutindo narwo mube mwarukora ku buryo mwakwizera ko nibuze ndarufite uburambe igihe runaka twarice tuzana umuntu baratubarira dusanga ubushobozi bwacu twe dufite ntago twashobora ntago twahigondera harasaba bize bize zifata amazi aturuka kuko ni hagati y'igishanga hari ishanga kiri hakurya n'ishanga kiri hakuno amazi aturuka mu gishanga cyo hakurya n'asaturu mu muhanda yambukiranye mu gishanga cyo hakurya twebwe ubushobozi bwacu ntabwo twabyishoboza ni iki wasaba leta kugira ngo nibuze na nayo ibafashe kugira ngo uyu muhanda wanyu ukomeze ugire ubuzima nk'uko mubyifuza ni batekereza cyane ku bikorwa babona n'imbaraga n'ubushake dufite badufashe nk'uko bafasha n'abandi baturage rwose nta VUP turanabona muri uyu muhanda nubwo VUP nubundi ntaho itaniye nibyo twe turi gukora ariko badutekerezaho cyane ku bijyanye n'imiyoboro y'amazi aho amazi aca ndetse n'amateme nta budget mu by'ukuri wavuga ngo mudugudu ufite akagari gafite umurenge ufite wo kuzaza kudusanira umuhanda wo mu mudugudu umuhanda tunyuramo dutashye icyasabwa nuko mu by'ukuri nk'urwego rw'akarere rwakagombye kugena budget yo kunganira abaturage bishyize hamwe nk'uku nguku mu gukora umudugudu wacu k'abaturage barega ubuyobozi ko mwabateranye ubwo bamaze gutanga amafaranga bagacishamo imashini iyo mashini igacamo kuko igakora umuhanda niki mwakoze nk'urwego rushinzwe kurebera abaturage nibuze muri ya gahunda y'umuganda kugira ngo ahangiritse hakorwe vuba umuhanda utarongera gutakaza uko wari umeze ngo utakaze ubusugire bwawe murakoze nitwa Karangwa Fideli nkaba ndi umukuru w'umudugudu uyu nguyu wa Gatovu mu kagari ka Jeri mu ntara y'Urwarika karere ka Kamonyi icyo twakoze ni ubuvugizi bwanditse ku nzego zidukuriye dutegereza igisubizo ariko igihe kiragera muzi ko nta gihe kirira ikindi mu nzu imvura yagwa ikaza isenya ibyo twari twagezeho mu gihe ubufasha bwakomeje kwakwa n'abaturage butaraboneka ngo za nzego zidukuriye zigira na budget y'ibikorwa nk'ibi ngibi zigira icyo zidufasha iterambere ry'umudugudu rirazamuka rikagera ku kagari rikagera ku murenge n'akarere umuhanda wacu utunganye abaturage bageze iki cyerekezo dutuyemo bagira ubuzima bwiza izo nzego zagize icyo zidufashaho nabo byaba bibafashije guhigura mu gihe abaturage babo baba bafite ubuzima bwiza urugero naguha umubyeyi afashwe n'inda ari haruguru ahangaha umuhanda wamaze gucikamo kabiri ubuzima bwe bwakwangirika kuko ntiyabona imodoka imutabara ngo agezwe kwa muganga vuba icyo gihe kandi tuzi neza ko umutungo w'iki gihugu mbere na mbere n'abantu urumva n'akarere rukaba gafite abantu bafite ubuzima kaba gafite ubuzima bushingiye ko babona uko bagenda transport uburyo bwo kwideplasa bugashoboka imihahiranire ikatugeraho mu buryo butworoheye aka gace bigaragara ko gatuye n'abantu benshi ariko umuhanda ugukorohereza mu mihahiranire uretse kuba bigoye gucishamo n'ikinyabiziga no gutambuka n'amaguru ntibyoroshye kuva ku ntangiriro z'uyu muhanda kugera rwagati mu baturage ubuso bwangiritse buraruta igice wakwita ko ari kizima ku murongo wa telefoni twavuganye n'umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Bwana Tizere Tadeo kugira ngo twumve niba iki kibazo bakizi cyangwa se niba hari n'icyo benda kugikoraho icyo cyo kuhara hakenewe bize cyangwa se n'ibiraro ku mihanda myinshi turahafite ariko nanone uko ubushobozi bubonetse abantu bahera kuhababaje kurusha ahandi bitavuze ko n'ahandi hatababaje ariko urumva umuhanda yenda uhuza akarere n'akandi uhuza umurenge n'uwundi nta nubwo twavuga ngo ibyo dukeneye byose turabikora icyarimwe urumva undi havamo yenda mu mwaka ukurikiyeho tuzongera dutekereza hano kugenda imari igenda iboneka nabo tube twabunganira ni iki mwaba mugiye kubafasha cyane ko bavuga ko indi mihanda amagerageza mu gatisamo visi n'ibyo bakayibona ko yaciyemo aba bakavuga ko bategerawe na visi itaraca mu mihanda yabo ntabwo bavuga ngo imihanda yose ya Kamonyi izajye mu bije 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 ingengo y'imari ifite aho igarukira ibifite n'imihanda ikora n'iyo idakora icyo cy'amavize nacyo tushobora no kuvuga ngo ariko dukomeje gushakisha ndetse nta bushobozi bufite abantu bagenda begeranya yenda ya bizine ikaba yaboneka ndetse ntibyashoboka ko twashaka ibiti tukaba twashyiramo ikiraro giciriritse ibyo byose ni
Eric Nshimimana akare ka Kamonyi umurenge wa Rugarika ku bwa BTN TV. Ya, ngaye ngukore ubuse Celestin. Rekazuze Marita, Tifu Marita. Eh. Nuyo burura murenge wa Rugarika. Cyaje naramuvuze yarambitanye nabo nongera kumuvuga. Oya je muvuga. Oya n'umubyeyi mwiza. Oya nanavuze ibindi. Ariko noneho hari ikintu kimwe mbonye hariya. Abaturage nibyo bikoreye umuhanda namenye ibyo avuze urabyumvishe Tadeyo ariko ari kire kusha ariko hari ikintu nibaza iyo mapavoma na hari hariya bari abakorera imbere yari ya maduka ndashaka kumenya iri bimeze biri ya sayo iri yenda rahageze ndavuga ngo kuko binibyo guko bakoze umuhanda ariko ugasanga ari n'ubucuruzi ari sanga twahigo wenda ino bita Paul Ntekeza ari we bavuze ko ruhagariye abacuruzi hariya ariko ni gute ahantu bahahira abiko abari mwikuki bajya gukora umuhanda wose ugasanga Mwana mafiti chwaza kushahani Tekereza utumye nk'umwana irindazi Noneho rikagwamo hariya Chaji paporo kiba cyanditseho amaseve y'abantu cyahita gitota Ibi ni kwambarira inkweto Ibi ni kwambarira inkweto ejo y'igise Mu bintu byose bakora n'ubwo ari gukora umuhanda kuko nibyo hari ahantu abacuruzi bari gukorera ariko n'abacuruzi bajyaga sinzi niba wenda Wenda ntibanyumve nabi ariko ibi ni Zariya ni kigese Oya hari ahantu ta isheri Ahandi ni muri sheri hahandi nyine bigeze kwica umuntu Ari kigese ni rugarika n'ama muntu amishye gutyo hari santimetere imbere nakagari bita sheri Iri rero urabona ko iyi niyo santire ya sheri nyirizina cyangwa se yo mu gatovu ahantu hamaze n'igihe kinini cyane nurabona nani tumwe mu dusanzwe tuba tugenda twiteza imbere cyangwa tuzamuka ariko niba abacuruzi bagerageza gukora kugira bakatira n'imbere reka nisabire ikintu kimwe reka nisabire abacuruzi bakorera imbere ya kiriya cyondo nimba kiriya cyondo bashaka kuzagikoramo zahabu niba kibungabunge kuko bakibyaza umusaruro wifuza ntabwo byashoboka kuko biriya ariko ntabwo numva ko amaduka nkari yasobanutse ahantu abaturage bafashe initiative yo kwikorera umuhanda ko bari abacuruzi bakeneye nabo umuganda uraza kubasibira kino rino sayo biriya babikoze ariko nabo barabikoze babikoze bakiri muri guma mu karere kandi iyo Kigali yafungiwe guma mu rugo bo bayitabaza muri no bate gatongwire Celestine ariko nubwo abo bakoze gatongwire namaze kumenya impamvu za kiriya cyondo kare na gace korora ingurube cyane Bira watangari ya bitegura kwa kwa mungu wa nda Hanguru bishazi Niyo mwasantere yewe agize Rugarika asobanura Ahubwo ikintu kigize ni gute abacuruzi batakwiteranya umwaze n'umufuka wa sima n'umufuka wa sima bakorera ahantu hasa neza Si uko urabona kuba wakorera imbere ari urusazi ruri Aya biteye isoni n'agahinda Ntabwo ari ibintu Se uriya murenge ugira abashinzwe isukura Ahubwo nindaga kugira ndaza gutaka isuku gusa Isuku gusa nashatse kumuhamagara ngo mbimubaze kuko nibyo koko abaturage bari gukora ariko bana abaturage bari gukora umuhanda hari gukangurira abantu bakorera imbere yaho umuhanda wira ngukore neza nubwo bacamo ariko nibuze n'abantu bahatuye bakakora ariko se bajya gukora n'imbere y'abacuruzi hariya so munyemerere twerekeze mu karere ka Ruhango turacyari mu majyepfo murebe noneho icyo bita akandare uyu mugabo ngo ni umukire ni umuherwe uyu mugabo ni nakorwaho Ariko kandi ari guhera 2008 afite ibipapuro bigaragaza ko afite uburwayi bwo mu mutwe ababitaga basazi urumva kugira ngo babyumve neza abitwaga basazi nubwo mu kinyarwanda cyo uyu mutwe no kibazo by'uburwayi bwo mu mutwe afite uburwayi bwo mu mutwe akaba afite uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga permis de conduire aracyarufite se ubu aracyarufite ranitwara ndibaza nimbizi mapuro atari mapuro mpimbano kuburyo yica nabantu ngo bakabirenzaho amaso ntagire icyo akorwa aho kimwe mu bigaragaza ko umuntu afite ubwenge mutwe ubundi yakwa cyane nko gutwara ntiwatwara ufite se ubundi mu igazeti ya leta birandite neza biranasobanutse ko igihe wamburwa uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga ari igihe abaganga babifitiye ububasha bagupimye bagasanga ufite iki kibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe urushya rwaka burundu rwongera kuri guhari uko byongeye kugaragazwa nanone n'abaganga bafite ububasha ko nta kibazo gifite hanyuma ukiraho intege nke ni za polisi ko ari igomba kwakurwa uruhushya wasanga harimo n'inyandiko mpimba reka tuba dukurikira inkuru ariko kubera ko biramutse byarabaye kuko akajya kwa muganga bakamwiza impapuro bigendana n'urwo rushya ku rwambuka niba kirufite za mpapuro nuko zitagifite agaciro ntago uzi noneho icyo bise agakunyo harya ngo yitwa rutwe yitwa nde nyirizina bamuzi Theo
Oya hari zinazwiho bizura bizura rekatwa nta guzaga kunya bizura afite yakumva inkuru turebe kumva inkuru ariko ariko mugani n'ijwi rye bigaragaza ko bishobora ko afite iki kibazo cy'uburwayi no gatarenge byemeza ariko sha reka terezo kubanga bw'ibyuma dufashe terezo dufashe dufashe tunyarukire mu ruhango kwa Mahoro Samson mugenzi wacu twemera cyane nubwo atari ku butaka bwe twitwara ubutwerereye turaje mukaye zuru kwimura umuryango ngo yegeraka. Amahirwe Jean Claude n'umuturage wahawe akazi na Bimenyimana Theoneste uzwi ku izina rya Bizuru. Mu rugana rw'ibizuru ruhereye mu karere ka Ruhango murenge wa Byimana mu kagari ka Ntenyo. Avuga ko ngo nyuma gutangira akazi muri uruganda mu kwezi kwa munani muri 2020 ngo yasabwe n'uyu mukoresha we Bizuru kwimura umuryango ngo yegera akazi. Ariko ngo aza kumara amezi asaga atatu adahembwa n'uyu mukoresha. Avuga ko ngo yaje gusaba uyu mugabo kumuha amafaranga ariko ngo amubwira ko ntayamuha ndetse ngo ntanayateze kuzamuha. Nyuma yo kurakara ngo yisubira mu rugo ariko ngo aza gutuma hano uyu mugabo amwita abayizeye ko agiye kumwishyura. Nyamara we ngo agiye agasanga uyu Bizuru ndetse n'abakozi be bamwiteguye maze baramukubita bikomeye. Karengane nahuye nako koreye umugabo bita Bimenyimana Theoneste alias Bizuru bo yampaga akazi Uganda mu Mwanyi Factory Limited. Mbere yuko ntangira akazi nari ntuye i Kigali n'umuryango wanjye, antegeka ko naza ku Ntenyo. Narakoze ntabwo nigeze mpembwa ukwezi gushize. Bimenyimana Theoneste ari we Bizuru yambwiye ko nta mafaranga mpa ngo nta nayo azampa. Ndasohoka mu biro bye ningira mu biro byanjye mfata imashini nshyira mu gikapu nditahira. Ngo hari hamaze kuba nka saa kumi n'igice ngiye narakomanze porutaye ngo Bizuru niwe wankinguriye. Maze kunkingurira ninjiye yahise ashyiraho ingufuri amfata mu mikandara ahita ankubita rushye akubita no mu wundi musaya. Abakozi be baraza baramufasha banshyira hasi barankubitagura. Nyuma yaho yagerageje kuregera ubuyobozi bwaho bw'umudugudu ngo ariko ngo asabwa kujya mu rugo iwe ngo agashaka uko yivuza. Ngo yatunguwe no kubona polisi ndetse na ribu bikora mu murenge wa Byimana bamusanzwe maze ngo yambikwa amapingu ajya gufungirwa mu Byimana. Ngaho yamaze igihe gito maze ngo ajya gufungirwa kuri ribu ya Ruhango aza gukorerwa dosiye araburana maze aza gufungurwa by'agateganyo. Nabonye bikomeye rero ntabwo nzi uko Imana yakinze akaboko mbasha kubacika menye ikirahure mbasha gutaruka igipangu mbacikane. Ngo nahise njya kwa mudugudu ndamuregera Bimenyimana Theoneste yahise afata imodoka ajya ku cyicaro cya ribu kiri mu Byimana. Nagiye kubona mbona iyo ribu ihita izansanga mu rugo n'abapolisi banyambika amapingu. Imana ntamaze iminsi ine banshyira muri pandagari njyanwa kuri sitasiyo ya polisi mu Ruhango kugira ngo nzabashe kubona na procureur. Iza karengane ntabwo nigeze mvurwa. Nagerageje gutanga ikirego muri ribu haba mu Byimana banga kucyakira kugeza ubwo narinze ngera ubwo mburana mu rukiko. Uretse ko hajemo ikibazo cya covid tujyanwa mu kato dusubizwa mu Byimana bavuze ko turwaye covid aho bemereje ko dukiriye. Nagiye kuburana ubu nasohotse kwifunga n'ifungurwa. Avuga ko ngo nyuma yo gufungurwa ngo yagerageje kugaragaza ribu ikorera mu karere ka Ruhanga karengane ke yewe ngarana yiregera ariko ntiyagira icyo afashwa. Ibyo afata nko kurenganwa n'uru rwego rw'ubugenzacyaha rukorera mu karere ka Ruhango. Avuga ko ngo kugeza iki gihe atigeze ahagarikirwa amasezerano n'uyu mukoresha we Bizuru. Asaba ubuvugizi ngo kuko uyu mugabo akomeje kumurenganya yewe ngo akaba namaze kumugiramo akayabo k'amafaranga. Urwego rw'akarere ka Ruhango rwakagombye kumfasha first of all ni ribu ya karere ka Ruhango yakagombye gukurikirana ikirego cyanjye. Birababaje kuba umuntu we ubwe ajya kukurega bagahita baza kugufata ako kanya bagafunga hanyuma we watanga ikirego kandi bigaragara mfite za inkovu nari mfite n'ubundi mfite n'ubudeputeri narivuje Kabgayi ariko nimwerekeza isiyo yo kugira ngo ikirego cyanjye kinakurikire. Akomeza avuga ko ngo atari wenyine ngo kuko uyu mugabo witwa Bizuru ngo yigize nakorwaho muri aka karere ngo asanzwe avugaho kurenganya abantu ndetse bamwe akanabica ngo yitwaje icyemezo cy'uko ari umurwayi wo mu mutwe yahawe n'abaganga mu mwaka w'2008 ngo nyamara we sika bibona ngo kuko uyu mugabo akora imirimo yisanzwe yewe ngo yaje no guhabwa uruhushya rwo gutwara imodoka mu mwaka w'2015 kandi ngo uru ruhushya rutajya ruhabwa abafite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe. Asaba ko ngo uyu mugabo yasubizwa kwa muganga maze uru ruhushya rukavuguruzwa. Ubwo ngabona inzego z'akarere ka Ruhango zitagifite ubushobozi kuri uyu mugabo kubera ko ngo zacecetse aha hera atabaza nyakubahwa perezida wa repubulika kuba yatabara aba baturage ngo kuko uyu mugabo witwa Bizuru ngo ahohotera benshi ndetse bamwe akanabica. Fete bitewe n'icyo cyemezo abaganga bafashe kuko ari umurwayi wo mu mutwe aho
ikibazo cy'abizuru mbona kigeze meya ntavuga DPC ntavuga nta mupolisi uvuga sinzi icyo yigize nge mbona natabazanya kuba president wa Republika ntabwo byumvikana uburyo umuntu yigira karakajya he mu gihugu yitwaje ko ari umusazi kandi twe tubona ari muzi agafata abana kica ubwo mbona rero ugisigaye habaho nyakuba president wa Republika niwe wahatukiza umugabo bizuru avuga ko ngo kubera ukuntu uyu mugabo mutuma hamutera ubwoba yawe ngakanabwirwa amagambo arimo no kuba ngazicwa abihera hashinganisha ubuzima bwe ngo kuko ngafite ubwoba ku isaha n'isaha yagirirwa na rero nuko umutekano wanjye mbona n'ikibazo ndishinganisha kuko umugabo bizuru ntumaha abantu bantera ubwoba bo namuka ngeze icyomba kuko umutekano wanjye mukeya ngo ndumva leta yakagombye kugira ikikora ku agana na BTN TV umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe ubukungu Rusibana Jean Marie Vianney yatubwiye ko ngo uyu mugabo bamumenye bwa mbere nk'umufatanyabikorwa wakoranaga n'akarere ka Ruhango ariko ngo wari utuye mu mujyi wa Kigali avuga ko ngo yigeze kuba umuyobozi w'umwe muri koperative zikora ibijyanye na kariyeri ariko baza gusaba kakurwa kuri uwo mwanya kubera ko yari afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe kubirebana no kuba hari umwe mu yakoreshaga yahohoteye uyu muyobozi yagira inama uyu mukozi yo kwegera abashinzwe umurimo mu karere bakamufasha byakanga akagana inkiko zibifitiye ubushobozi kubirebana no kuba atwara imodoka kandi bivuga ko yaba afite uburwayi bwo mu mutwe uyu muyobozi yashimangiye ko bo bareba icyemezo ibindi byakemezwa n'abaganga yahakanye ko uyu mugabo nta masoko afite mu karere ka Ruhango kuko ni umuturage ufite ibikorwa mu karere ka Ruhango ariko birebagamo rero ifite ibyangombwa bya kariyeri tumaze kubisuzuma dusanga ni koperative ifite ubuzima gatozi dusaba ubuyobozi bwa koperative nabo bafatanyije ko atakomeza kuyobora iyo koperative kuko byagaragaraga yuko afite ibyangombwa bya muganga byagaragazaga ko afite ikibazo cy'uburwayi ubundi amasezerano ko bayasinyiye kopi yayo twabonye mwatweretse nuko uwo muturage basinyanye amasezerano icya mbere ari gukora tunamugiraho inama ni ukugana urwego rw'umurimo mu karere kampani rero ishobora kuyoborwa n'undi muntu utari we twaza kusuzuma neza namwe nk'abanyamakuru mugakurikirana abahawe icyangombwa cy'ubuziranenge nimba ari kampani cyangwa ari we ku giti cye hino mu gihugu hakunze kumvikana abantu bitwaza ubukungu bafite maze bagahohotera rubanda rugufi bikunze kumvikana ko abantu nk'aba batinywa n'inzego z'ibanze akenshi kandamiza bakorera abamikoro make rigakemurwa n'inzego zisumbuyeho z'igihugu iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samson ku ntenyo mu karere ka Ruhango hari ikintu kimwe cyo mbonye muri iyi nkuru ariko hari mbere yuko ukomeza ubanze umbwire kujya mu shyiraho commentaire gihano ndi bushyiraho commentaire nkeya kuko uriya mugabo ibyo avuga nibyo ngo arije yica abantu ibi byakagombye gukurikiranwa kuko nacyo kintu nshingiraho icya kabiri uyu ni umukozi yakoresheje amuhamagara agiye kumwishyura umubyumve neza ukuntu hariho abantu bakorera rwicwa rubozo iyo ataza kubona iridirishya ngo ryicacemo baba baramutsinze hariya gapfe bamufungiye mu rugo iwabo niho bamufungiye uyu nguyu bizuru uyu mukire mutindi yahamagaye nk'umuntu agiye kwishyura nk'uko uyu muntu abivuga aho kugira ngo amwishyure amushumuriza abakozi urumva ni umukire aravuga ati mukubite mwice barakubita nk'abahuri kuko nyirubwita bivuga nk'abahuri bishyimbo ahubwo nk'abarimo kwica inzoka ntaho bitanu kuko bamukubise kake ntabwo yajya kwa muganga kuko iri rintu aho urya rega papi nkawe nguye akarenganuwe uhuri bishyimbo wica inzoka burya bakubita kimwe nkaho bari zimwe nkaho uyu nguyu yakarenganuwe ikintu kibabana kirateye isoni n'agahinda abona imodoka y'urwego rw'ubugenzacyaha ribu ije kumufata bagiye kumufunga ikigeretse kuri ibyo yagirizwa ko ngo yaba yaranduye covid-19 nayo bayimutwerera nk'uko abivuga aragenda amara ibi byose ashyirwa mu kato ibintu agiye gukorerwa ngo numva ari no kumutocaringa njye ndibaza ngiye kukibaje bakahita bamfata ariko njye najya kurega bakareba kubyakira reka mu magambo make icyo ni kimwe bretse gato Celeste mbibira ha urimwe ibi bintu kuko ngiye ikintu ndumva kitangiye no kumva sinzi nta bukire bushobora kugura ubuzima bw'umuntu nta bukire bushobora gukoresha abandi bantu ngo murenganye umuntu kuko ibi ngibi erega buriya kuko turi hano papa ashobora kuba ufite imyaka mike kanshire mu myaka ikibazo si imyaka reka nshire mu myaka ahubwo tujya dukoresha reka gato nyine nshire mu myaka imyaka n'ubumenyi ni ibintu bibiri bitandukanye
Eric ushora kufita imyaka myinshi abantu abakire bameze gutya ntibabayeho ko ngujomba uretse gato papi ubwo tugiye ku myaka ariko nagera ku myaka ndeta nceceka ntibabayeho gusa birya ni ibintu byarangiranye na mbere byari bimeze gute nyiro duhe gatoya akumva ko ari ufite ijambo bitabandi bantu bose ariko ubusiko bimeze papi wabyumvise cyo nshaka umuntu oya sibiramo papi yumve neza mu gihe cyatamutse na biragara muri telefone ubanze umve neza ndabizi ko iyo wasa muri commune harimo abakiri batanu icumi haba inama akaba ariyo bahabwa amajambo kuko basaga nk'aho ari bo bayoboye bakanicazwa ku ntebe y'imbere ishaka ubu rero nta no mu kiliziya no mu kiliziya ukicara imbere reka nisubirize umusaza wita bucyana Geoffrey utekesha icyekiro iwanyu utekesha icyekiro yavuze ati niba uri umucuruzi genda ucuruze umenye abana wishyura ibijyanye n'ibigenda ku bana niba uri umunyapolitike ugomba gucya wiga ubwenge ukabuzamura kumenya n'ukuntu ugomba kuyobora abaturage yego noneho niba uri n'umuntu usanzwe niba umenye icyiciro urimo ntabwo waba ngo njye nakize kuko nakize ngiye kwivanga mu rwego rwa RIB cyangwa mu rwego rwa polisi cyangwa mu rwego mu nzego noneho mu magambo make icyo nashakaga nakuvuze nk'umuntu mukuru icyo nashakaga ni ubutindi kabisa ibi ntabwo bivuze ko arimo yitwara nk'abo bakire bakera asa nk'uri ni ko pirayiti yabyo icyo nicyo nashakaga ni ko pirayiti yabyo mu myaka wari gusanga nari kujya nko muri za 70 wenda papi yari ataravuga nka 70 samuso wamba bari ukamira ijwi rya bizuru urimo kumwe televiziyo akagutuka kuri fite warimaye ntaryumvisha isi yose idukurikiye sasa rero icyo nashakaga kuvuga ni iki nababwiye ko mvuga make ariko navuze menshi nagira ngo mbabwire ngo ibi niba bikorwa mu bice by'icyaro birakorwa mu bice by'icyaro ni cyaro nzi ariko uretse gato ibyo bice by'icyaro bitari mu Rwanda n'icyo cyo sitati bifite sitati yabyo ibigenga ariko wowe reka mbanze mvuga ikintu ubundi nyamozi hari igice cy'icyaro umuntu anafite butika pano nka bizuru ufite butike muri karitsiye ayobora akajya abwira gitifite ngo inani ngerwe narayoboye ndabizi noneho ngiye ngubu hamwe ajya abaye konse ngiye nabaye gitifu muri za kangana si bari bari bakaba bitwaga abantu nk'abakonse oya gitifu responsable ni vuba se ryari 2006 ni vuba yari responsable oya nani gitifu nabaye gitifu urumva kandi twebwe mburire n'abandi bagitifu twebwe abagitifu bacu bake ngiye mbangira mu nkwereke twebwe ku isantere wahageraga akaguru k'ihene kari yari akagitifu ubura kari turagutunga kandi mbere ntibyapfaga kuboko kutangazamo kuri gutusaba biri gutamaza ibyo nkubwira dore impamvu mfite gihamya n'ubu bimwe bikiriho ngenda bice by'icyaro ndabibona niba ucuruza butike iyo mu cyaro si ngombwa ngo ibirimo amafaranga menshi ishobora kuba irimo 100,000 cyangwa 200,000 mu gice cy'icyaro kibisi uba ukomeye cyane wemera ko ngewe serivisi niyo mfite butike Eric wowe uri komanda ni wowe tuba dusangira papi ni gitifu niwe dusangira ntabwo waba turagira hano dusangira wemera ko ngewe ufite butike ndebe uriya muntu nkavuga ngo uriya muntu aza no kunsumba we dayeri umwishyiriremo wemera ko nshobora kuvuga abapolisi bakagufata nka saa yine n'abivuze saa mbiri bakagufunga uzira ubusa hari ikintu ndahira atari gukurikiza uzira ubusa icyo kirimo uracyumva bizuru reka nkubwire ndamuzi uramuzi idayeri ese koko afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe idayeri bizuru burani n'inshuti yanjye ndamuzi no kuba ari umukire ndabizi ko ari umukire reka yibwire uretse gatoya batega serivisi tatubwire n'izo mpapuro kuba zifite nabyo ndabizi ko zifite none se nyakubahwa komiseri wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu Rwanda uretse gatoya uyu murwayi wo mu mutwe ufite n'izi mpapuro akaba iyi saha yitwara ubwo iyi modoka azayishora muri rubanda nyamwinshi akabica kuko ari umusazi n'akafite uburwayi bwo mu mutwe rega ariko ibi bintu ariko ikintu twareba ni ukuvuga ngo ko numvise perimiye y'ingoro ya 2015 wenda izo mpapuro ze n'umunani ashobora kuba yarakize ese iyo myaka irindwi ntishobora kuba yarasanze yarakize ahubwo njye ubu bakurikirane bamenye nimba koko hari abantu yaba yarishe akaba agashobora kuba yarakoze niba yarakagira ibi ni ibindi byaha bishobora gukurikiranwa nyuma ariko ikintu njye ndimo kureba kuri uyu mutwe nigeze kumubaza kubera iki RIB yanze gufata ikirego cy'uyu muturage unafite ibimenyetso n'amugaho yakubitiwe ahubwo nyakubahwa bizuru ugakingirwa ikibaho none se nakubwiye ngo ubundi papi rero papi wihangane muri iki kiganiro nkugaye nkubwiye ko twese tukurusha imyaka reka nkubwire ijambo urugero natanze buretse gato urugero natanze ntabwo wumva
urwo rugero rwose ubwo ari cyamuzi hejuru y'amategeko I'm telling you the truth ibyo turabyemera ariko ibyo navuze urabyemera cyangwa ubyemera ntabwo byemera kubera ko ndeba ikitegeko uko biri hose ndeba ikitegeko okay nyine kubera ko biriho ni yamiyoborere mibi ndahiro muri message noya kubera ko ibyo biriho ni miyoborere mibi none se dukomeza tworose ikibi gusereka nkureka dukomeza twambarira mu rutegezi y'igisebese ubujyo uyu visi reka ngwe namakuru yose mbanyafite n'uyu visi mena uvuga bigeze kujyana ibibazo ndabizi n'ibibazo byabo hagati yabo urabivuga ukabwira rubanda tukamenya ikiri inyuma y'ibi n'ikindi ntabwo tuzabona ngo umuntu n'umukire ngo wigire ikitabashwa ibyo bintu birarambiranye buriya ngewe reka ngiye kugira muri message ntoya duhereye ku bitu utagendaye kumbwira ngo papa urahango imyaka yawe n'imiki tugendera kuri realite n'ukuri buhari ngiye kureba kuri message y'umunsi tuvuye ahantu gufata inkuru abana dusanze baravuze ati twebwe banze yuko tugira gute ntabwo urajya na kamera ngiye wenda byanambayeho ikinyamakuru kima essence natse imodoka njya mu ntara ntabwo ari ahantu hato mu gihe cyari kigoye genda umenye ibyanga aka karere mu rwego rwo kwirinda covid bimeze gute mpamagaye umuyobozi hano ati ngewe ntabwo muze ufite igipapuro cya yanabimbwiye kuri telefone cyavuye kuri minaro bibwa ko ku cyumweru twari hano mu bivuga twabivuzeho uravuga ati waduhaye iyo record ndabyibuka neza icyo nshatse kuvuga ni iki hari ahantu ugikomeza reka nkungane ufite nimero za bizuru wa mpaye nimero niba rero ubu uvuga ati uretse ntabwo ndakuhamagara reka nkunganire papi kugira ngo wumve ibyo uvuze aho warugereje uri mugenzi wacu n'ituri kimwe wemera ko aho bakwangiye wemera ko n'urugero ufashe siko bimeze wemera ko papi ushobora kuhagera cyangwa seretse we ntibajye ku kimwaka bati papi yasaba kubirikirana umuryango urwo rugero muretse hanyuma kuki uzana ibintu byinshi ntabwo bishoboka birashoboka none se kuki ibyo byinshi nagwa urugero umwanzuro wa mbere ngira ibyacu mukabiteka reka mesaje yagira ati kugira ngo nakugokoye uko ushaka kugira ngo ukumva nuvuga ngo ngiye ngo urugero rwa message ya mukanya mbere yuko twinjira mu kiganiro ngira ngo tugeze ahantu otomatikoma akazi gatangira ariko hari abatubangirije babuzwa kugira icyo bakora gusa reka nshimire afandi Jean Bosco Kabera aherutse kuvuga ati ntihazagire umunyamakuru n'umwe ufite icyangombwa cy'akazi ubangamirwa na polisi mujye mubafotora ahubwo mujye mwibanda aho bari mu makosa ariko abitangaje yunze muri bimwe nigeze kuvuga papi yongeyeho ngo urwego rwa polisi ibyo baba bakora binyuranyije n'akazi kabo ntabwo tuba twabibatangaga cyane yuko kimwe byabaye kuri musenyeri se turaza twereke musenyeri tugiye kujya kuri musenyeri mu kanya musenyeri yaravuye Nyamagabe agiye i Butare uwo ni musenyeri wa diyoseze ari mu modoka ye nguriya musenyeri muramureba bamwita Celestine Hakizimana arangije ageze kuri bariyeri iva ku karere kuko ari gahunda kuguma mu karere agera kuri checkpoint ya Nyamagabe Huye abapolisi ngo basanga arabisobanurira arabibwira musenyeri ntabwo yari afite clearance ntabwo yari ayifite baramubwira ngo I don't care subirayo ugende musenyeri nta kindi yakoze yavuye mu modoka yambuka n'amaguru kariya kamodoka barimo bagenda badukurikiye ni akandi kaje kubanze abandi baturutse indi modoka kandi noneho yari agiye gutega isuzuki urumva ariko njye hari ikintu mbanza ari kwiyambura n'iriya tekereza kubona musenyeri mu ikanzu yera urabusobanukiwe ni nyiricyubahiro urabyumva neza ni nyiricyubahiro uyu mupolisi ahangaha afite nta nubwo yagira adeziye musanze gatoya hano ikosa ryanabayeho kuruta irindi wenda iyo aza kuvuga ati ese ubundi covid clearance kuba yaravuye mu modoka agatambuka kuko n'ubundi ntabwo ari ibinyabiziga ni ukuvuga ngo n'umuntu ntiyemewe kuki mutamufashe ntabwo afata yararenze n'ubundi akagenda ntacyo uriya yakoze ahubwo yari ati gumaho bigira inzira cyangwa se ubanze usaba uruhushya ubone gutambuka sasa rero reka ngire icyo mvuga kuri musenyeri gatoya hano nashyize hari urubuga rumwe ruriho inzego zitandukanye itegereje n'umuvugizi wa polisi nabaye nk'unamushotora ngira ngo ndebe ko ashyiraho komantere kandi buriya nawe ni nk'umufilozofe arabyihorera nashyizeho nshyiraho kugira ngo mve biva mu bantu barimo nshyiraho ko ari akavidewo nshyiraho ni abafande turi kumwe hano ibi byari bikwiriye n'ubwo musenyeri yaba adafite kiriyarensi
reka musenyeri uwo ari we papa bivuze neza niba ari papa ni nyiri gutungana n'icyubahiro akaba nyiri cyubashye oya natwe ko ufite muyoberwa aya aya mbaye wenda kusanga ruva byaba ari ubujiji bwawe oya ntacyo tubari kwembere bisanzwe aha eh wenda wagira yamba yiyakanze kandi musenyeri nta nubwo ari ugomba kwisabira musenyeri afite protocol ikomeye nta nubwo ari ugomba kwisabira clearance exactly afite secretaire ugomba kuba ari umupadiri kandi umwizerwa nawe afite afitwe n'inzego ashyirwaho zimushyiraho muri ziriya zabo ariko hagatawe none yarangije hari umuntu washyizeho ngo ariko uyu mupolisi ngo mu buryo bw'amategeko ndabona nta kosa yashyize ari nundi oya oya uruhande rw'amategeko nta kosa yakoze umuntu yavuye mu modoka n'asi modoka niyijyana covid cyangwa se cyangwa n'umuntu kuki bavuretse akambuka n'amaguru commentaire sindageraho ngeza urumva imodoka ntago ari itwara covid hari ibyo gahunda mu karere gufata umuntu kuko niba umuntu yabujijwe kuva mu karere bakaza indi modoka akaza akagenda akaza indi modoka nuvuga ngo niha n'ubundi yaharenze n'ubundi yaharenze bivuga iki rero n'ubundi yaharenze narebye commentaire ziriho ndaceceka shyiraho indi nongera shyiraho ijambo nti uyu ni nyiri cyubahiro musenyeri hari ikintu bita nta muntu ngiye kuvuga hano ni ngiye bivuze ku birasanzwe n'ibintu bizwi nka seretse hari umuntu wigeze kuvuga ikintu uravuga ngo ngiye kuvuga ikintu nka papi reka dusuhuze rero ntadukurikiye Alphonse twagiye tubwira ngo icyo papa avuze ngupfa kuba kivugiye kuri izo mikoro imbere ya kamera BTN ati ntabwo tubona ko bivuze nka papi turabara ko BTN umunyamakuru wayo yavuze izo ni judgment zayo ndivuge ku giti cyanjye ndisubire mu gukora narize uko ubishaka nta muntu ntuza gatoki nta nubwo biriya biveho wende ushaka bisubireho buriya kuba turi hano ntabwo ushobora kwitwaza izi mikoro ngo uvuge icyo ushaka no gihabanye n'umwuga n'amabwiriza agenga umwuga n'ibindi exactly ntabwo njye natonganye na papi cyangwa na Eric vuga ni mbonye umwanya wo kuri izi kamera n'izi mikoro mvuge ibi byambaye najye mvuge ni ndakwihimuyeho shandi bashaka abanyirukane never ariko hari ikintu bita si bimwe kuda kukita ngo ni CZM sense niba ari CZM gutyo sinzi ko bajya bavuga ubundi hari imitekerereze nyuma y'ubwenge nyuma yo gutumwa hari umuntu batuma mu kazi akakubwira ngo ngenda undandurire wenda ruriya ruro rurarushe harya babita urumafu uruvane muri ariya masaka ariko buzareba ikintu bita kubagara no gusukira wenda bavukiye mu mujyi ntibabizi papi buriya na Eric buriya hari igihe ubona byegeranye ukavuga uti iri shaka niri ntabwo byo ko harimo intera ntibagutumye kuri randura ariko mu bwenge bwawe ukareba uru rumafu reka ndurandurane n'iri shaka byibura gutya bitazahekerana ntiri kure neza n'urukura buri rakuru ariko niba bigutuma hari undi muntu utuma akagenda akavuga ati sindi kora umva bike bikazamuka bibyiganye niba ari nibigori bikagira bihekeranye none wa wundi ntiyabigutumye ariko akavuga ati uyu muntu asukira n'umasaka wajye nta bwenge agira ubu ntiyabonaga ko yagombaga gukora gutya kugira bikore neza bivuze ikirere ku zindi nkuru buretse nsoze aho ngeze ntafi umusozi wumva yumvise ntabwo umuntu agomba gukora kurutwa ni robo uzi ko ni robo niyo ushobora kubwira ikintu ngo kora iki ikagikora ariko hari robo zigira ubwenge kurusha na bamwe mu bantu wenda ubwira wumva ntavunika ikagenda kera hari gukomeza icyo ngiye kuvuga ni kimwe umuvugizi aravuga ngo aba bapolisi bari ku muhanda kugira ngo bumve impamvu ikugenza niba ari ngombwa none icyo nshatse kuvuga kuri papi ubu uhagurutse hano si gahunda yaguma mu karere ubugiye ku gikongoro ntiwagerayo nagerayo nka papi kwiyumva ikarita yawe ukagerayo nkanagaruka noneho uriya umwambaro yambaye nta urengeje umwemerera clearance urengeje ni ukarita noneho no kuvuga ati hari umuntu amata burage tega amatwi umuntu wumva impamvu itumye agenda ava nabwiye ko muri biri hari indirimbo ntabwo musenyeri yavuye mu rugo papi hari umuntu amata burage nsanga niko yavuze ati kandi buriya wasanga ni nk'akabari karimo gakora karimo wenda tuvuge nk'inshoreke ya gitifu wakabona undi murenge kuko bamuzi ko ari gitifu akagenda akanaheka umukobwa cyangwa umugore akamuvana mu kandi kabari mu wundi murenge bakamureka agahita ariko ukamuza nyir'icyubahiro musenyeri wenda gitifu we n'urwego reka mubwize ukuri bw'inzego z'ibanze nta hantu umusenyeri ugiye kugereranya nubwo za nzego z'ibanze ahuriye na hari ibintu bitagereranywa ibyo ntiwabigereranya uzi ko musenyeri ntahure na gitifu uzi ko musenyeri adasaba porotokole yo kujya guhura na perezida wa repubulika icyo ngicyo yakize uracyemera natanze urugero ngo papa kuyo uracyemera ntabwo yagera ku gikongo none se rwa rugero rw'irobo ntabwo ndushyiraho natanze ariko ubu dushatse ntitwarekeraho ubwira umwe uravunika reka mbere ku kuntu
hari bamwe badakora mu buryo bwa kinyamwuga arabantu bashobora kujucumuza ku cyumweru nyakubahwa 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 afanika be ikamaze cimire umupolisi w'umumama ejo wagiye gufata abantu bari bari mu rugo bakoza akabari hari ya kimisagara muri rweza amenye afite inyenyeri ebyiri afite inyenyeri nimba ebyiri nimba eshatu mugufi terezo iyo nkuru nimba bayibona mugufi eh ugendera muri vigo muri pandagara eh oya nagize uri ndi vigo ifite plaque de civil urumva nange namuze nagize ngo ne n'ukuri kw'Imana yo mwishye bari kumwe ndamusuga urumva iyi mu police uri muri gukora gushya muri nyaka muri kimisagara agenda imbere ya coaster izo ndifata abantu barenze kumubwiriza n'umu police ufite ubwenge kandi wanariza twageze muri urugo rugo abandi ba police bato kuri we bakajya bambwira ngo ninsubire hanze ngo no gufata amashusho ariko kubera ko abagore bari banasinze baramutuka ngaha ngatwemere ngo nabandi mu rupango nta muntu wemeye kugira akabwira ati ariko mwacishije makeye ati mucishije makeye umwijwi ry'ubyeyi rituje ntiyanavuga ati papi reka gukamera ibi urabyumva neza iyaba buri muntu wese yagiraga umutima wo kumva ko agomba kunoza akazi ke byarushaho kuba byiza icya kabiri nshaka gusorezaho nyakubahwa Fandi Kabera kugira ngo urebe imwe mu mikorere ya bamwe mu bapolisi ba badakora kinyamwuga batifitemo n'ubumuntu uzambarire uzambabarire wambare civil simbi gutegetse ariko iyi research uzayikorera wowe ubwawe wambara agapfukamunwa neza ntibazapfa wambara agapfukamunwa neza oya n'ubundi arabikora akagenda muri ka kandi kaza noneho uzambabarire ariko agashyiraho jire kugira ngo ataza kubona inyota ko zuzuye uzambabarire noneho afande niyo jire uzayireke iyo traffic noneho nushaka ha buretse gato inkuru yishyiremo forum nushaka nashaka zitangire urebe uyu mama ukuntu yamanutse ajyayo noneho wumve ukuntu uyu mugore yari arimo gutuka abapolisi hano yabwiraga abapolisi Lika twat kumbe ko agace gato kuri iyi nkuru. Bura rero. Wari cyukuntu arabamwe bakiye mu gaba n'abaka. Nibaje tukirwa mu kazi. Nibaje kumufata. Eh. Aha. Harabandi ba police rako kumwe na kubwiye genda akahita ajyana za ngufu z'umurengera wewe ngura njya gutuka afandi ukaje. No. Ariko ntabwo bazi tagatike. So nga lika dushiramo iyi nkuru agace gato Terezo. Ara baba twaye bazana komo nako bisho umuntu ariko mvana ku mwana wanje mwakoze pari ntakibazo ariko pana ku mwana wanje abatawe muri yombi n'inzego z'umutekano muri uyu mudugudu wa Mumararungu mu kagari ka Kabuguru ya mbere ho mu murenge wa Rweza amenyo na abakobwa babiri ndetse n'abahungu batatu bose hamwe bakaba ari abantu batanu aho bakekwaho kujya mu nzu y'umwe mu bakobwa bari bari muri uru rugo bakahindura kabari ngo inzego z'umutekano zikaza kumenya ko hano muri uru rupangu hari imwe mu nzu yahindura kabari ubundi reka nkwereke ariko se hari igihe ubona no kwigisha umuntu no kumubwiriza njye nigeze kubona serivisi hari bamwe mu bayobozi bananiwe ko nta muntu ushobora kuvuga ngo nzashinga ishuri ryigisha leadership tujye twigisha abayobozi bameze nk'abandi bafite ubwenge n'abandi nanone mu nzego zimwe nanone batazi uko bakora uzi ko ntushobora kwemera ukarya urushyi umupolisi ukagenda gake ku mese mese wumisha yego hari kuri abo mubare byo ntashyize yo mvura yicishije mu gufara agenda rero uyo yabaye n'umurwayi wo mu mutwe nge sinzi bandi batangiye gutwara mu muhanda nge rimwe nigeze kujya nigeze kugenda kuko nkori kosa nigiye nakoraga ikiganiro mu gitondo nza muri morning ndabyuka nsanga bwakeye nkori kosa koko ndepasi zahantu hatemewe ndewe nako ndepasi zahantu hatemewe noneho ngeze imbere baramagarika ndahagarara noneho ngewe ikintu byangendekeye nda aho kugira ngo abwire ko umuntu akoze ikosa arabanza mbwira nawe ku buryo bufatika ndaje mba modoka ndabindi kosa nari kosa hari impamvu cyangwa nkori kosa kuko ndabizi ko nari kosa kuri manira birashoka no kumbabarira birashoboka guko hano ufite ibintu bita hari ukubabarira ukigisha ukanahana ibyo bintu byose umupolisi afite mu erekana no bashyira mu muhanda ngaje gutuka abatwaye nta mupolisi waguhagarika kuko zikose ngo akwandikire mu nzira nyazo nta bindi bintu byinshi akubajije ngo ujye gutera amahanda ariko kwa kunda akazaga kube ntabwo ndi ugira ugiye ute nindo ibyo bintu cyakora bimaze gutuka mu muhanda ariko kera byabagaho arabumva ubundi mbere byavugwa noneho kamera naramuka avuye hano azagera nk'inyamagabe akagera nyamagabe atarabona n'umupolisi uzana mutu buretse mu ruhango kuko benshi ntibana muzi ariko mu ruhango basa nk'ababahinduye ubundi umuntu wese azi ko ngo mu nzira zo mfite ashobora kurenga mu ruhango kandi cyo akambabare bashobora kubabarirwa atakambabare akagera n'akamodoka gashaje kurya kuko ni modoka nshyashya hari zira baragira azaza mutize nk'iyanjye navuyemo nzaza mutize
nje byaneye no kwiga ko nta kintu nshaka gutuma nkore kosa mu muhanda muntu ko ni kwihuta ariko yambiye nabi mva kitashya amafiri ya mvamo ndamaze abaci hano bose iyi message niri kuba ese uri kumwigisha iki niba uri kwanda kumubwira nabi ikiza cyabo bamwe barabizi hari umwe mu bapolisi bakuru twigeze kuganira arambwira ati ariko Celeste ati buriya atabangu bacu mu muhanda none rimwe na rimwe ntukagire cyaza namwe mujye mubavijira hari cyo yarashatse kuvuga so ibiza tunabiveho Celeste turaje afite inkuru nyinshi cyane kandi yaratoranye n'umugore we cyangwa n'umugabo we ntago twabavije akazana wa mujinya mu kazi icyo ngira ngo nsorezeho nubwo watewe inshi n'umugore munyemere twite twerekeza n'ukuri umugabo wakubizwa n'ubugiye kwicwa n'umugore we rika tubanze tujye muri centre marembo uko ibintu tiratujyana hanyuma umbwire nta mujinyi ugomba kujyana mu kazi niba twavuze ntabwo waza kuri kamera ngo yimure twe tuvuga ibiriho tukabisesengura hari abantu benshi batwikoma ntubize papiri ngo ariko ngo erega nta nubwo ndahanga kugira ngo ntabwo tuzaza twibasira umuntu tuzaza tuvuga ibintu dufitiye proof cyangwa se preuve tubimenyetso nibyo tubona tubivuga uko biri niba mwe mu rubyiruko ntabwo tugusenga nduri imana dufite imana data ishobora byose dusenge niba ushaka ko tugusenga nge nzakubwa nti wihangane nzi imana data ishobora byose niba ari wowe imana wihangane ntabwo uwo mwuka ufite rwose wo kugusenga buriya reka nkubwize ukuri abapolisi bigeze kushaka kundenganya ndi mu burengerazuba ese izi nzego z'umutekano kwa itu zivuye urumva Celeste ndashaka kukwereka ukuntu aba officers cyangwa se abapolisi bakuru iyo bageze kuri urwo ofisiye burya baba bamaze gusanga ari itandukaniro ayumva n'umuntu uzi ko hari igihe iteka polisi ijya kukurenganya yo mu muhanda cyangwa se mu bundi buryo bikaba ngombwa kurenganurwa n'uwo hejuru kandi akabaye ari ikintu barangirizaho ngaho sinakubwiye ufasha ku kinamba afandi reka tumesuruza afandi hatari niba undi ngo aritse kubona niba ari ndi afite inyenyeri imwe ebyiri ndumva ari AIP niba atari AIP kumbe ngo ngiye mu muhanda vuba mugenzi we bano turimo tuvuga batagira niwe waje arambwira ati Celeste mba barabwira nanjye ngiye kurakara none ikintu hari ku kinamba barabizi iyo iminsi nk'inishize yatondeshaga umurongo gutya noneho akaza uwa mbere aracekingura wijire yarangiza nanjye narageze n'ikirango kiriho n'ikarita na message byose uzi ko tubifite arangije ati bitese Celeste ukagiye mata ariko rewe wihangana iyo wikomeza jya kuri uwo murongo ziriya modoka izo zose sibuko wabonye ibyangombwa n'iyo ngoya uriya mwapande ni wa mpayoda do ati ni ukugera n'umurongo none twashashe imirongo ibiri kuva no ku kinamba kugeza kuzituruka ku gisozi bigateza utekereza arongera ashyira no kundi akajya mu muhanda ngo umushyire hano uwa mbere aracekinga ngo wapi araza nuko batamwizeye noneho araza ngo we kutinjiye mu murongo neza cyangwa uriya amaze kuncekinga nari ngiye kuvamo ngo uve mujya he buretse gato nkubwiriza ngo uva mujya he ngo reba uno murongo wose abantu zigera ngo buretse mbanze nshyire n'izijya no ku murongo none se wakekize ikibazo ni iki arangije ngo ubundi harya ngo ngukurira ngo harya ngo ufite ikintu usangaye ngo saa sita tubone saa tatu ariko yaba ari nka saa sita nkumara n'indi saha hano yikize ku murongo nk'uko abandi barimo ku yihe mpamvu noneho nyuma wowe ndabona ko narake nyuma ibaze ujya kurusha ubwenge ukarushwa n'umugenzi wawe arangije araza mwe ati Celeste wese nk'urakara utagira nawe hejuru ubwiye uti uyu ni mushya hano nta mushya mu kazi urumva nta kwezi kwa buki kuba mu izi nzego nagize amahirwe sinzi ikintu umuntu yari agiye kumbaza mu biro kuri edukota kuri polisi nyibonye na ya telefone imwe hari indi imwe yamwe akunda gukoresha muntu yakoresheje simuvuze ni umwapande umwe ndavuga nti nubwo ntamenye icyo umpamagara urakoze cyane umupolisi mwashyize umeze gutya na gutya sino ibi biratuma araza gutanga isura mbi mu muhanda muri polisi bize no gusebya traffic yose muri rusange kongera ngo bashobora kuba bararebye igikorwa ariko bino bihe bikomeye yaravuze ati nta wemerewe guhagarika umunyamakuru uri mu kazi muhagarike mubaze ibyangombwa ariko nakundi ibyangombwa nta kibazo muhagarike mubaze ibyangombwa ariko imodoka na 50 undi yazeme ngo babanze banyureho kumbe ngo n'umunsi wa mbere aje mu muhanda ntabwo ari wo kuza kwifotoza ntabwo ari isonga ngaye kuko rero turacyari mu kiganiro bivugwa mu cyumweru muraza gutanga ibitekerezo mu kanya gato turashyiraho umurongo wa telefone ariko munyemerere tubanze twerekeze mu karere ka Gasabo ni mu murenge wa Bumbogo aho bamwe mu rubyiruko rw'umukozi w'umurenge yagirijwe ku reka tube tujye muri centre marembo turajya Gasabo tuvuye marembo ahangaha bamwe mu bana barerwa muri kino kigo baratabaza ari ku rwego rw'ubugenzacyari bu bwamaze kwinjira muri iki kibazo reka dukurikirane inkuru turagaruka mu kanya twerekeza Bumbogo wo mu karere ka Gasabo.
agishikiriza ubuyobozi bw'ikigo aho kugira ngo be babasha kugikemura ngahubwo ubuyobozi bw'ikigo nabwo bukabahata imihini abana nkababa mu kigo cy'abana bakiri bakiri batoya abana nisuke ko mwahorera ubusitsi uko n'umuntu kigo abamo kuba bazihohotera yego urebye nyine ukuntu badohotera habamo umusambi ariko umusana mubakira kuba akora ikibazo nyine cyo kuba yakorakora abakobwa ba arabakorakora yitwa nde uwo muzamu yitwa Gatira Celestine yitwa Gatira Celestine Gatira Celestine ibi cyateje kubibwira muri kigo aradukubita akatubwira ati ntagira icyo tuvuga aratujyana igitagata umuyobozi w'ikigo iyo tubimubwiye aradukubita ku ruhande rwa bamwe mu bana b'abakobwa baduhaye aya majwi yabo badusabye ko amazina atajya ahagaragara ndetse n'amashusho ngo ntajya ahabona ngo kuko ngo uyu muyobozi w'ikigo ashobora kurara birengeje ngo dore ko n'ugize icyo atangaza bamubwira ko bahita bamujyana igitagata mu gushaka kumenya imiterere y'iki kibazo nimba koko ubuyobozi bw'iki kigo bwaba busanzwe buhohotera abana kandi busanzwe bubareberera twavuganye na Nsabimana Nicolette umuyobozi w'iki kigo cya Centre Marembo mu ijwi rye avuga ko aba bana ngahubwo bafite imico mibi aho yadusubije muri aya magambo agira ati ntabwo bakubwira ko wagiye abasambanyije ariko papi awitwa Theogene abasambanyije nawe wenda biraza gutanga ishusho ibintu bimwe abana bigize ngo baza barahamagara abanyamakuru ikintu kubekera umuntu uza abantu bafunzwe kureba kubera abo bana umurongo w'abantu bafunzwe kubera ngo kubekera abantu kuba avuga ko ngo nawe bakubita se bakugaragarije iki kibazo ariko ni ikigo cyakira abantu ntibashaka ko abandi bana bazamo bakarara babagira uze kureba umwana atwite ati sometime ndo umubyeyi ndo umubyeyi ntabwo na ngwanyi hohoterwa ariko iyo ugiye kubeshyira umuntu hakaba hafunzwe umurongo w'abantu hejuru y'abantu babeshyerwa tukirirwa twiruka bafata abantu batima za ADN zikaba negatifu ziba bibabaje cyane bibabaje cyane wagira ugatwara imfunguzo turiho turamena inzu kubera gutoteza uwo musaza usibye kuba kakarengana aba bana bakagaragaza ndetse n'agahinda kenshi bagasaba ko inzego zitandukanye zakagombye kugera muri kino kigo bagasobanura icyo bita agahinda baterwa n'ubuyobozi bw'iki kigo aribo bakabaye babareberera binashimangirwa n'ababikurikiranira hafi ngo dore ko nyuma y'aho kino kibazo kigiriye ahagaragara hari bamwe mu bana barebererwaga n'iki kigo kuri ubu ngubu bafungiranywe muri iki kigo ngo kugira ngo hatagira ibindi bimenyetso bashobora kugaragaza ikibazo gihari tuvugana abo bana bari gutanga amakuru asa n'afatika kuko aribo basa n'abavuga ukuri bajijutse ubu tuvugana aya masaha bombi uko ari batatu barafunze bafungiyemo aho mu kigo mo imbere kuva mu gitondo na burya bago umwe ni uko yacikanye telefone akabasha kuyihisha burya niwe mwavuganaga kuko si uwo musaza arabikora njyewe ubwanjye ejo bundi kwa ku cyumweru mu gitondo icyo gihe bari bagiye kumusubirishamo iby'uko ukuntu bamusanga bafata ku ngufu ashaka kubafata sinakubeshya uretse ko ndafatishije ayo majwi undi ubwanjye bamukubise mwiyumvira mu gitondo akubitwa n'uwo mubyeyi undi ubwanjye yabakubise mbyiyumvira aramukubita akajya amubwira isi wishyira umusaza kandi ngo mfatwa ku ngufu ngo mwafashwe kera ngo naba bafata n'ubundi uwo mugore urumva tekereza kubwira ijambo umwana wakorewe ihohoterwa naribi avugana na BTN TV ku murongo wa telefone umuvugizi w'umusigire w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira Thierry yatangaje ko kino kibazo batari bakizi ngo ariko ubwo bakimenye bagiye kugikurikirana urakoze kuduha amakuru kirakurikiranwa turabikurikirana hanyuma ibizavamo tugatangaza ikigo Centre Marembo mu busanzwe ni ikigo cyita ku bana b'abakobwa bakorewe ihohoterwa cyane cyane rishingiye ku gitsina aho bafashwa mu myigire no gukurikirana babahohoteye mu nkiko
byaba biteye isoni n'agahinda kukuba iki kigo cyakabaye kirihumuriza ababana aribo noneho barimo kubasonga. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Papi. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Papi. Ndindahiro Valens Papi. Gitondo cyiza niba ari gitondo, niba ari gicamunsi cyiza, niba ari umunsi mwiza kuri Oruga. Oruga. Ndagira gihe njya mwibuka atarahindurirwa izina. Noneho rero nareba gusi. Atarahindurirwa izina ryitwaga nde? Oya. Ntabwo ntaraba mariye. Ukugira umuryango. Uvuze atarahindurirwa izina ngira muhende. Ibyo niko guhindurirwa izina. Nari ngiye kuramba nkareba uko bimeze. Icyo gihe rero gura nari. Ikintu cyose umuntu akizeho umuhate. Akigeraho. Zikurambuka ariko bimeze. So ngabara mumbare mumbwize ukuri. Iki kigo Centre Marembo. Ni nacyo kigo kigaragaza muri rubanda isura nziza gifite inshingano zo kuba zikireberera abana babyaye bakiri abana babyaye bakiri bato. Kandi zimwe mu nshingano harimo kubabana babyara ku mihanda bakubona yego bagenda babajyana mu bigo bitandukanye. Centre Marembo n'umwe wagize initiative cyangwa igitekerezo cyiza cyo kuzajya bakira akabafasha nyuma y'igihe runaka bakajya mu miryango yabo. Urakoze cyane. Bunwa na zino nzego zari n'izindi zikamushyira ngo tubonye abana akagenda akabakira akabitaho. Urakoze urakabyara. None nimba ari cyo kigo cyakabaye kibareberera kinabifite mu nshingano bakaba bageze ku rwego rwo gukorerwa ihohoterwa bari muri icyo kigo, umwana ugaragaje icyo kibazo agafatwa agakubitwa n'umuyobozi w'ikigo, agafatwa agafungirwa mu kigo, izo ni gereza zitemewe, yarangiza ahubwo nasetse yanditse ibarwa cyanyereka abajyanama afite ivuga ngo ki ibarwa ibaza ivuga ngo tugomba kuvugurura inkuru ngo kuko ngo ntago ngo ibyo bivuzwe ngo ari ukuri. Kandi nawe ubwe yemera ati uzi abantu benshi bamaze gufungwa barengana kubera aba bana. Nimba uzi ko barengana abo bantu bose bafunzwe barengana, kuki utandika ibarwa ngo ugende ufunguze abo bantu? Aba bana nimba kubareberera bikunaniye njye nabipfura nkavuga nti kubera ko erega ko buriya kuba bafite hariya sinimpuhwe kuko bafite abaterankunga bamuzanira ifaranga ryo kwita kuri abo bana nawe ubwo akari nyunyuza nta kandi kazi kandi agomba kubaho nta handi ubushobozi bwo mu rubyiruko rw'abana baba. Ariko ikindi kibabaje kikanatera agahinda. Ikibazo kiri ku musaza, kiri ku kigo, kiri kuki? Ikibazo kiri ku kuba uwo musaza ashobora kujya gusambanya abo bana bajya kumugaragariza ikibazo nk'aho yakagikemuye akabakubita, ikindi akabafata akabafungira ahantu hatazwi ngo kubera iki bavuga n'itangazamakuru. Ese RIB iperereza ryo rigaragaza iki? Icyo nzi cyo iperereza RIB iyo yinjiye muri cyo iperereza ryatangiye. All right. Nk'uko n'umuvugizi w'umusigire Dr. Thierry Murangira abivuga. Reka turamushimire cyane. Ni umugabo ukora kandi udashobora kugutangariza ibintu nka za mvugo ziri politiki ngo tugiye kubikurikirana ntagire icyo babikoraho. Oya. Okay, ubwo twizere ko hari azabaho follow up. Turebe RIB yasanze iperereza kuri iki ngiki cyo kuri iki cyo tuzakora follow up. Tugomba kureba nibyo yari niko ngo ikibazo cyaraba niba RIB ivuga ngo yinjiye mu kibazo igomba no kugaragaza rya perereza ryagaragaje iki. Okay, ariko none izi ntago ari mvugo zakagombye kuba ziranga umuntu w'umubyeyi ngo papi sometime ndu umubyeyi ubwo ikindi gihe kitari runaka uvuze. Okay, Reka dutegereze. Impamvu se zitewe urimo kubica hejuru. Ntacyo nciye hejuru. Impamvu bica hejuru ni abafatanyabikorwa b'intwari. Intwari se kuko neza cyane. Abafatanyabikorwa se? Ariko. Abafatanyabikorwa bawe. Ntabwo abateri wiye na rwabo burayiminga. Ariko si ibintu birakwiye kuzi. Ibyo ntawe bihuriye. Njye ndimo ndakubwira ngo. None se waba uri byo uvuga urashaka kuvuga kandi ko nanjye mbishyigiki? Oya, ntabwo mvuga ko mbishyigiki. Ntabwo najya kuvuga ngo, RIB yagombye gukora, ntabwo mvuga ngo yagombye gukora follow up, RIB ikagaragaza ngo iperereza yagiyemo ryagaragaje iki. Urakoze, ariko se imvugo yatambutse. Urumva? Imvugo uyu mubyeyi yakoresheje. Papi. Y'ubwayo. Kuba umufatanyabikorwa no gukora icyaha. Ni kimwe. Urakoze cyane. Ubu se, icyo ndimo mvuga navuze, njye mbasabye ngo RIB
kwiperereza izatugira icyavuyemo cyangwa nakabaye naciye ku ruhande nkavuga ngo ariko buriya twabiharira ribwo tukicece cyane reka tubare ribwo igihe niko ribyanyu turi mu kiganiro wikorera akazi turi batatu dushobora gusohoka hanze hano ukagira icyo ukora kitandukanye n'ibyo twavugiraga hano ubutabera tukagaruka turi babiri cyangwa ntarimo cyangwa gikora uzavuga ati kuko twari turi mu kiganiro dusesengura bino ubwo nawe nyine ubwo turafatanya igihe wari uri mutunganya ariya mashusho ko nayiranshije mu ngingo z'ingenzi ikivugo ikivugo nayiranshije none se ntabwo nakubwiye ko bizuru tuziranye so mukanya gato turakira abafatanya bikorwa bacu gen ni reflexology center ni ivuriro rigufasha kuvura ibijyanye hano Kimironko so mumbabarire wenda mbere iyi nkuru kuko iminota yatujyanye reka tureke yatujyanye ariko ndarikire n'abadukurikiye hari nkuru imwe itakunze kubaho irubavu bavuze iby'irubavu mbonye message yitwa Safari nibyo nabyihorere amashusho kuko twakoresheje ikoranabuhanga n'ibyakunze hari igice ngo bita Rugerero udatanze ibihumbi 300 ntiwubaka iyo nkuru se ntuza rayifite Janvier Kamanzi Semigaho nanjye nafite ku bandi basengeje ubundi noneho umukozi w'akarere araza mu 150,000 mu RC arangije aramubwira ngo amusubize 150,000 ngo twasanze utari buhubake ngo kubera ko twasanze atari mu miturire arangije amu 150,000 yamaye ntiyamusubiza na RC iyo RC y'akarere ni yamuhaye RC nta mafaranga yigiye nico ari umuyobozi w'akarere wungirije amavuga ngo ayo mafaranga akarere abarebe ko izo resi birashoboka ko akarere ka Rubavu gafite resi noneho abandi bazamura amazu kandi bavuga ngo imiturire ntawo turiza tujye bumbogo twakira abatumirwa tujye bumbogo ku munsi w'ejo yes ku cyumweru ahubwo ingengo twaye tuzabigaruka ku munsi w'ejo turatunganya amashusho nkuru tuyikore turebe ibyo bibazo byose by'akarere ka Rubavu resi niba mukaragizamo amaresi y'amahimbano no kugira ngo bavuge ngo nuko tutataza amagani ni niyozura ibazo bya Rubavu Rugerero ndani ni muyima mayira muyima mayira tukandikira komiseri kugaragaza n'impamvu ayo mafaranga agarutse nyine se buriya kugaruka kw'iryo jana hakabura 50 ayakuye kumvuka ye menya ngo itsinda ryabyo ririhe ubwo niyamayira ni 5 ku ruhande abana bari mu kinuze mu gihangari hasi abana bane bamaze iminsi 3 barara hanze mu mvura ubumuntu ubwo buri hehe umbwire ibyo harya akarere kasigagira abashinzwe imibereho myiza y'abaturage ubu yarakubwira ngo turakema twabigezeho papi waretse tugashinga ishuri rya leadership tukigisha bamwe mu bayobozi bitwara n'imvugo n'uburyo bagomba kwitwara mureke tujye ntabwo tugiye mu busambanyi ariko tugiye ku makuru y'ubusambanyi ntitugiye mu busambanyi tugiye ku makuru y'ubusambanyi cyane Terezo ntabwo dutinda kwerekeze Bumbogo aho ni mu karere ka Gasabo kwa Rugabirwa The One uyobora uriya murenge ajya avuga utubazo uyu mugabo ari guhohoterwa yatewe mu rugo rwe kuko ntabwo umuntu yaza gusambanira mu rugo rwawe ujyamye uri umuntu w'umugabo ngo ubure kugira ngo witabare nawe kuvuga ngo yamenaguye moto yayimenaguye yitabara kuko hari bamuteye nta mutema pe nagenda kuburana ariko namaze kumutema abakoze amakosa ntibagaragara uwakorewe ikosa baramujyanye mu rwego rwo kuzimangatanya ibimenyetso mu gitondo cyo kuri wa gatanu nibwo muri aka kagari ka Ngara umwe mu bakozi b'umurenge yafatiwe mu rugo rw'umugabo mugenzi we ngo ari kumusambanyiriza umugore ibyateye imirwano ndetse n'abaturage bahurura ari benshi ngo dore ko uyu mukozi w'umurenge atari bwo bwa mbere yaraje kuryama muri uru rugo icyo abaturage bafata nk'akarengane kakorewe uyu mugabo wasambanyirijwe umugore ngo nuko uyu mukozi w'umurenge yakingiwe ikibaba n'uyu mugore basambanaga agahita akuramo ake karenge ahubwo nyir'urugo ngo akaba ari we waje gufatwa na polisi akajyanwa gufungwa hashyizweho amapingu ibyo abaturage bavuga ko akari akarengane ndengakamere uyu mugabo ari guhohoterwa yatewe mu rugo rwe ntabwo umuntu yaza gusambanira mu rugo rwawe ujyamye uri umuntu w'umugabo ngo ubure kugira ngo witabare nawe kuvuga ngo yamenaguye moto yayimenaguye yitabara kuko hari bamuteye kwinjirira mu rugo rw'indi mugabo hari ese nk'aho usanze umugabo iwawe ari kusambanyiriza umugabo byagenda bite nta mutema pe nagenda kuburana ariko namaze kumutema abakoze amakosa ntibagaragara uwakorewe ikosa baramujyanye mu rwego rwo kuzimangatanya ibimenyetso kugira ngo inzego z'umutekano mu rwego rw'umurenge ndetse n'izindi zije nyuma nka polisi n'umudugudu mbega bakingira ikibaba mugenzi wabo ukora ku murenge ikibazo cyawe hasa munani za nijoro
ubwo uwo mugabo yarasa mu kinyarwanda kiza bati umwanzu w'imihe n'amasaha akaryoshye ntigahora mwitama na nyina wundi abyara umuhungu cyangwa se umukobwa kandi ntagahora gahanze nibere geraho rikagwa ntabwo rihora rishinze tujye gushyira commentaire niba twigendere ntimubone wa mugabo wakubiswe eh mwagize uko mwigenza byari ya nkuko ahupa ahupa tugiye kurya mukanya mukanya turayimenuka ahupa se nta kintu yategekeje gira mukanya gatoya mukanya gatoya ariko abantu basige badushije ikintu kimwe turayirya barayizi kuriho none wasanga nk'umwe wabuse kawunga ngo ntitujye kubyo byo batanga tumwaye turi imbere twumva tugize ubusa ari bihangane tudatuma ikintu kimwe cyo navuga kuri iki kibazo uyu mukozi tukimara gukora iyi nkuru uyu mugabo wasambanyirijwe umugore baramurekuye icyo yari yafungiwe rero nako mureba zino moto zatanzwe muri operation wa Safi Gasabo ministre w'ubutegetsi bw'igihugu yari yasabye abaziya watizi moto zizakoreshwa kazi zitangiwe ntazagire izakoreshwa mu buryo buri maguye iyi moto yifashishwa ijya gusambanya umugore w'abandi none uyu mukozi w'umurenge kireze kuri ibyo yari ari mu kato urabyumva neza ubwo ntiyabanduje covid we ahubwo ndibaza nimba sambiri buri muntu yakagombye kuba ari ariko wasanga ari mu rwego rwo kwa abanze buzibanze bazigikora kazi ko ubona no buri yobozi bwegera abaturage ni ubutumwa bwegera abaturage akareka gasabo natangajwe na tweet kakoze gahakana ngo ibyo bintu sibyo ubu kandi kanye kagakora indi ki control duiza ubwo umva ndahari kintu wenda nabonye uwamenye biriya bikoresho byo mu rugo nuwa numusamba na cyangwa se nyine nuriya waturutse umukozi w'umurenge wari uje gukingirwa ikibaba na doso ndetse nabo mu police w'umurenge ariko narumiwe bana yanyu we musore bizagurwa nande uyu muturage akaba yarenganurwa ngicyo yajyanwe ngo nuko iyi moto y'uyu mugabo ari waje kumusambanyiriza umugore iyi moto y'umurenge ngo nawe yayifasha akayitemagura ahubwo uyu mugabo yabagiriye neza nyine ari gucomora ka gapira ka essence nkayitwika ariko Eka dusoze twakira abatumirwa. Twareka twakira abatumirwa ndi nchimiye Eric nchimimana nchimiye. Ariko kandi tunafata amasegonda 20. Oya oya ndagushimiye cyane. Reka turebe publicite ya Genesis Refractories and Center. Ntabwo uzagira ngo ucire urubanza. Ku cyumweru ugomba ibyo twavuze byose tugomba guha abantu ijambo ry'Imana. Usome uherekeze ubwoko bwa bamwe mu bantu tuzi inshingano. Bibiliya ntabwo isoma ibigo ry'inoneho. Mwene Siraki ndasoma umutwe ntakasimira ku murongo wa gatatu none umuntu uriganya ntaberanye n'ubukire none se umuntu urarikira umukiro wamumarira iki ubu ni kayihotora abahunikira abandi umutungo we nibo uzatengamaza wigirira nabi yego ninde yagirira neza hanubwo azane ntanubwo azanezezwa n'umutungo we umuntu mubi nk'uyizonga ubwe iyo yagaruka iyo niyo yagaruka y'ubugome ntashaka gatoya naramukagize neza niko azaba yacitswe kandi amaherezo yerura ubugome ndabashimiye cyane abayobozi berura ubugome bwabo berura ubugome bwabo ndabaza reka dutumikire abafatanyabikorwa bacu twakire abatumirwa guturuka muri Genuine Reflexology Center ubuvuzi baraje basobanurira bwimbitse wowe ufite umwana wavukanye ikibazo cy'ingingo ndetse nawe mukuru wumva ko amagufwa atameze neza hari ubuvuzi bwinshi ukeneye niyo mpamvu nakuzaniye aba batumirwa kugira ngo bagire ibyo bakubwira amagara aseseka ntayorwa Remy yarakubwiye ngo nguki Remy ntabwo ambwiye ibyo ubwo ndabizi ubugiye kuba ngo ubukwe buzaba ryari yarambwiye ngo ubukwe yarambwiye ngo buzaba ukwa cumi yabonye n'undi muntu ngo uzamuha umukenyero witwa ibisoro yarabiguze yarabiguze ariko ibisoro ni byiza cyane yatanze amafaranga 300 ntagarabifungura ngo azakemura munsi ubu uretse ko ubukwe burabwimuka bizafungurwa bwahereye mu mpera z'umwaka ushize ubu bwari mu mpera umugeni wa mbere yatinze kumurongora baramutwa ashaka undi ubu nawe ntakizere ubundi nawe ariko yanze kumwerekana noneho ngo batoza kandi abazakenyera baba bazi ubu yaguze igare n'iryo ari kugenda ryo ngo mu rwego rwo gukora siporo ariko nuko yitoza namaze no kumwishyura muri Genuine Reflexology Center kugira ngo mukore massage zabashe gutera akabariro neza so turabagaruka mu kanya ariko bakiri cyane yamwongereho kangufu oya inzoga zizajya gusaba abagenzi yarazemeye mukanya ikamutera courage narabyemeye inzoga z'abasaza bakuru courage rero so turaza dutumikira abafatanyabikorwa tugaruke mu kanya twakira abatumirwa bacu Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology
bwa buryo bwihariye bukangura imyakura yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gitumubira ugasubira mu buryo ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorera abandi ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu naho ubumenyi ngiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma kuri ubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga sobanuza kuri 0788840664 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na rego ishami rya Remera nabugerize nabari nge uvuruye umwana Aritire nitwa Nkinda Aritire mama we yamuzanye nyine afite ikibazo cyo kuticara ariko ubu ngubu nyine amaze hano amezi abiri tumuvura atangiye kwicara ariko ntabwo aricara neza ariko atangiye kwicara ntabwo ari nk'uko yaje nyine ameze So ngayo nguko rero turacyari umwanya w'ikiganiro bivugwa mu cyumweru ariko twakiriye abatumirwa guturuka muri Genuine Reflexology Center ni ivuriro rigufasha ku bijyanye n'ingingo n'ibindi bitandukanye ariko by'umwihariko bakita ku bana bavukana ikibazo cy'ingingo ku buryo ushobora no kwiheba ko ahangaha nabazaniye umutumirwa araza kubihera ubuhamya muraza kureba n'ikiganiro nagiranye n'umwe mu bita ku buzima bw'uyu mwana umunsi ku wundi uyu mubyeyi araza kutubwira uko byari bimumereye mbere yuko umwana we ajyanwa muri iri vuriro nuko kuri ubu ngubu umwana ahagaze aramemukiye cyane umwana ari kumunzanira uyu munsi akanganiriza so gusa buriya mu kindi kiganiro nizere ko uzamuzana tukaba turi kumwe nawe ibumoso bwanjye ndi kumwe n'umuyobozi w'ivuriro Genuine Reflexology Center mu rubavu rwe ruto cyane rwose bitewe n'imirimo bakorana na massage nyinshi aba yakorewe iburyo bwanjye hari umutumirwa ni umubyeyi wari ufite umwana kugeza kuri ubu arimo kwitabwaho n'iri vuriro mu gihe hari bamwe mu baganga bari bamaze kwihebesha uyu mubyeyi bati nyamuneka ihangane nta kundi ubu ni ukurindira uyu mwana uyu muziranenge akava kuri isi ya Rurema ariko Imana ishimwe kubera ko umugambi w'Imana kuri uyu mwana wari kiri muremure akaba ariho ahumeka umwuka w'abazima bwa mbere tuganira n'umuyobozi w'iri vuriro yaratubwiye ati icyo dushyize imbere si amafaranga icyo dushyize imbere ni ubumuntu tugaha abantu ubuzima ubundi Uwiteka akazagenda yikorera imirimo ye turaza gutanga umurongo wa telefone muraza gutanga ibitekerezo byanyu kugira ngo tuze kubana neza muri iki kiganiro so mereye ibumoso bwanjye ikamwakira abanze yibwire abadukurikiye uwo ari we n'inshingano nitwa Gadi Kirenga ni njyewe ukuriye Genuine Reflexology Center ibi bitaro biherereye Kimironko akoze cyane iburyo bwanjye umubyeyi nubwo mubona akiri umwana muto cyane abantu bashobora kuza kurindira kuri resebusiyo bagatera ivi niko mu cyubahiro nkugomba ndagira ngo nawe wibwire abadukurikiye unatubwire kuri ubu umwana ameze ate kugira ngo tutaza gutinda mu nturuka yamburirwamo iminota ishobora kuza kudufata tutagize icyo tubwira abadukurikiye Trezor uze gushyiraho nimero za telefone z'abantu baraza kuduhamagaraho nitwa Ntizimana Germaine nkaba ndi umubyeyi ufite umwana uvurirwa mu ivuriro ryitwa Genuine Reflexology Center riherereye Kimironko uyu mwana angana iki umwana afite imyaka 2 n'igice azize imyaka 3 mu kwa gatanu ndagira ngo wenda mbere yuko twakira umuyobozi mukuru w'iri vuriro ubundi cyatumye nk'utumira nyirizina nagira ngo wihere ubuhamya abakurikiye televiziyo umwana yari afite ikihe kibazo duhura bwa mbere twahuye uyu mubyeyi yari mu muhanda arimo kugana kuri ibi bitaro nabeshya urakoze cyane hari ibyo twaganiye ndagira ngo rero ube umutangabuhamya nuko bimeze ese ibi bitaro ntuze nubwo turi kumwe n'umuyobozi nimba ari icyo baguciye cy'umurengero ukamugutirikanya iyambaze rubanda rumfashe nacyo kivugira ahangaha kuko yaratubwiye ati gishyizwe imbere si amafaranga icya mbere ni ukuha abantu ubuvuzi ibindi bikazaza nyuma nimba nabwo yaratubeshye ubivugira umwana byatangiye yavutse ananiwe biba ngombwa ko amara igihe kinini muri koma atinyeganyiza na gato yamaze amezi 3 ari kuri
oxygen. Kubihe bitaro? Ku bitaro kuri hospital ya Masaka. Ubwo naje gutaha ariko umwana birakomeza nyine by'ubusa nkajya nkomeza nsubirayo bakamusubiza kuri oxygen. Ubwo nyine namubanye uko kugeza ku myaka ibiri ye n'igice atarambura ukuboko atarambura akaguru kubera yari afite umugaga munini cyane mu ngingo zari zikomeye nyine ku buryo utarambura ukuboko ukupfuye kubona gutyo gusa. Ubwo rero narabe muri icyo gihe cyose nari nirutse mu mavuriro menshi mvuza aravuje cyane kuva yavuka kugeza n'isa sindicara nirirwa mvuza nawe ntabwo bafite umwana umeze uko ngo wicare mu rugo. Ubwo nyine naravuje ariko ibi byose ubwo nyuma yaho naje kwanjya ndeba n'abandi bana ku ma YouTube bameze nkawe naje kubona umwana wivuriza kuri Genuine Reflexology Center nanjye njyayo. Ngezeyo umwana baramuvuye umugaga utangira ugabanuka atangira arambura amaguru arambura amaboko kugeza kuri iyi saha umwana arimo aricara. So ngaye nguko rero uyu mubyeyi tumushimire cyane. Mbere yuko nkomeza ariko mbanze mbagezeho kimwe mu kiganiro twagiranye n'umuvuzi wita kuri uyu mwana umunsi ku wundi, mbere yuko mama aza kutubwira ese ajya kwa muganga muri iri vuriro inshuro zingahe ku munsi, ikiguzi bwo gihagaze gute. Reka nakire uyu muganga kugira ngo azaba amaze kuvurwa nuko azabuvugiye kingana iki. Uyu mwana azavurwa amezi arindwi kandi avurwa gatatu mu cyumweru amasaha atatu niyo tumuvura. Ntawe ushobora kuza bikananira na se? Oya ntabwo byananirana kereka umwana warengeje imyaka irindwi niwe dushobora kuvura ntabwo biba bigikunze ariko umwana ufite kuva ku myaka ku mezi abiri kuzamura kugeza ku myaka irindwi dushobora kumukorera agakira. Ubifitemo ubuhe bumenyi wabikuyehe wowe ubu buvuzi nyine twabwigiye Kenya baguha nyine ukuntu wavura umuntu. Ubu umuntu abazi aho urugingo rwose ruherereye akaba ari gukora kugira ngo ukangure umubiri we nyine imitsi iba yarasinziriye. Nko ku munsi umuvura igihe kingana iki? Ubuvuzi umuha muri iyo minsi itatu mu cyumweru ubwo umunsi abagenewe nk'uko twavuga ngo doze umuntu anywa ni ikinini kimwe cyangwa bibiri we avurwa igihe kingana iki nk'umukorera ubu buvuzi? Umwana abana ubundi hano tubavura amasaha atatu cyangwa dogiteri hari igihe ashobora kuvura umwana n'amasaha ane atanu biterwa ariko twebwe amasaha twemere kubavura ni amasaha atatu tubakora gutya mu birenge tubagorora imitsi. Umwana nyine ufite nk'uyu uticara ufite n'ikibazo cyo kutagenda twibanda hano kuri neurosciatique ye kugira ngo umugongo ukomere n'ijosi yabashe kwicara neza. Reka tumushimire cyane muganga Elise niwe wita kuri uyu mwana umunsi ku wundi si n'uyu nguyu gusa ahubwo n'abandi abitaho. Reka mpite nakira umuyobozi mukuru w'ibitaro kugira ngo atubwire mu busanzwe abandi bantu bashobora kubatwa n'iki kibazo cy'imitsi usibye n'uyu mwana, unatubwire ku bijyanye nimba n'abandi bana bashobora kuvukana iki kibazo cy'ingingo ntabashobora kuza bikananirana. Elise yabinsobanuriye hariya aravuga ati keretse ugejeje imyaka irindwi ariko nigize amahirwe yo kubona umuyobozi mukuru noneho w'ibitaro cyangwa se ntabwo ari ibitaro ni ivuriro ariko byose buriya ni kimwe wo ntabwo ashobora kuza bikananirana cyangwa se n'abadukurikiye bafite aba bana bafite iki kibazo bakeneye ubuvuzi nk'ubu akatinya kuza bitewe n'uko umufuka we umwemereye bikamurimita ugasanga umwana ubu burwayi arabukuranye arabusazanye bubaye akarande kuri we yakabaye yahabwa ubuvuzi akagira ubuzima buzima. Murakoze cyane. Icyo nabwira abantu badakurikiye cya mbere ni uko bariya abana abakiri umuntu icyo ni kimwe kandi gukira birashoboka kuko iwacu birashoboka nta mwana urengeje utararinze imyaka irindwi turakira ngo
gukira byange wenda tuvuge nimba bamuzanya ticara tumuvure ngo nyuma y'igihe kuba ya umugongo we wakomera kicara byange hari nabaza n'umugongo warigonze nkuko wagunda neza igiti nawe ukayiruka ukavuga n'umuntu wese umuri akavuga ati ngo ntiyakira ariko bakamuzana tukamukorera umugongo ukarambuka nyuma amezi umunani ukajya kundwa umuntu umwana aragenda rero nta mwana turakira ngo tuvuge ngo bijya bitunanire neza umwana tumusezerere agende twananiye kumuvura ngo agiye nimba aticaga yicaye nimba atagenda ngo agende nayo mpamvu dushishikariza abantu baba badukurikiye nimba umwana nk'uwo aramubyaye umucika intege nawe afite uburenganzira bwo kuba yazagira akicara nk'abandi bana akagenda nk'abandi bana natwe nicyo tubereyeho uje utugana ntabwo tumugora twibanze ku bana gusa nta bandi bafite iki kibazo bakeneye ubuvutsi nk'ubu bakuze eh iyo bakuze baraza usanga 50% n'abantu twakira ari abakuze bafite ikibazo kimeze gute wenda tushobora kuvuga gutya ukumva ko abantu bagomba kujyayo ari abafite ikibazo cy'ingingo cyangwa se badashobora kuba umubiri wabo ufunksiyona neza ariko se ababagana cyangwa se aba ubuvuzi bwakabaye bwibandwaho cyane ku bageze mu zabukuru ndetse n'abantu muri rusange ntabameze bate imiti ngo bahabwa ni iyihe abantu bakuze navuga ngo kuza ku ibiro ryacu birabaryohera cyane impamvu ibaryohera nuko nta muntu ujya urenza ukwezi apfa kuba yaje turamuvura tuvuge haruza wenda amaboko atangiye kudakora wenda igice cyangwa gifite paralize yo kuguru runaka gifite paralize cyangwa anafite paralize y'umubiri wose cyangwa afite paralize y'uruhande rumwe cyangwa akaza umugongo disike zaragiye zangirika kugeza ubwo abatabasha kunama abatabasha kumesa ibyo bita rubagimpande wenda ko dukurikije izo ni rubagimpande umutwe akakubwira ati maze imyaka icumi ndwaye umutwe uhoraho akaza bati ati ntibishoboka wowe ukamubwira uti tubane y'umwaka ati mu byumweru bitatu ntabwo uzaba ukirwa uyu mutwe ntabyo wa mutwe udakira rero ntabwo dukoresha reflexology gusa ahubwo hari ubundi buryo n'embasiyo twageze ku kazi kacu k'ibintu byose twagiye dukora mu myaka tumaze twagiye dukora navuga ngo scientific experiment tugenda tubishyira hariya ku buryo nk'umuntu ufite umutwe nta nubwo tugenda kumukora mu birenge hari imitsi ahangaha mu bitugu uraho umuntu umutwe agahita gukira imitsi iri ahangaha mu bitugu mu rutugu rw'umugongo ahangaha oya nta muri na apana mu rutugu rw'umugongo ahangaha mu mitsi ahangaha mu bitugu byawe hari imitsi dukoraho kuva ku munsi wa mbere waje dayeri ntabwo umutwe wongera kurya ahangaha abazagukenera ubuvuzi ni bwinshi ni benshi ariko si ikiguzi gihagaze gite cyangwa se kubagana ko byanze bikunze barakenera consultation barakenera ngo bazavuga igihe kingana gutya barakenera ngo bizadepansa ibintu bingana gutya ahangaha ntidushobora kuba dukeneye ubuvuzi ariko ubushobozi bwo kuba nakikubajije na mbere bwo kuba twavuza uyu mwana wavukanye ikibazo cy'ingingo bwo kuba twavura nabo bakeneye ubu buvuzi bafite umutwe udakira bafite ikibazo cy'amagufa bafite ikibazo cy'umunaniro ukabije ubushobozi bwabo bukaba limita ubushobozi nta muntu mu myaka yose tumaze dukora nta muntu uraza ngo tumbwire ngo si inyanya bagura ntabwo ari inyanya uri kugura urarwaye uje urwaye umutwe gukora ahangaha iyi point twayise kunga all direction kuko twari dusanga bifite nawe bihuriye no kunga kwa kera mu kinyarwanda rero iyo kunga all direction nimba ndi buyikore iminota 20 nkakubwira ngo genda kugukoraho gusa nakagukoza ugakira nkakubwira ngo genda ntacyo turimo gufashe kire kutagira umutima nta nubwo waba uri umuganga edayeri nimba ubona umuntu ushobora kumufasha kuko wenda icyo tuba dureba ni savayiva y'ivuriro n'abakozi ariko nimba koko tubibona ko nta bushobozi ufite biba byose natwe tuba dufite amaso areba turavugana tukareba ariko nta muntu turabwira ngo genda ntabwo tukuvura umwana kugeza kuri uyu munsi wa none ndagaruka ku mubyeyi kugira ngo mubaze ku kijyanye n'uko umwana kuri ubu arimo kwiyumva ese bwo wari ufite ubushobozi bungana iki
kuburyo wenda konti yabise igeze aharindimuka kuri uyu munsi wa none ukabuvuga tubuno kurya ndimo kubikesha rusengo kubera yuko rwose ubushobozi nari mfite bwose nabuvuje uyu mwana ahubwo nabagira neza baba badukurikiye udukurikiye akaba yumva afite umutima wo kumfasha kubera ko namaze kwangabara ura kuvuza umuntu imyaka itatu abadukurikiye murabyumva neza ababyeyi bo murabyumva kundusha nange ndi umubyeyi mfite abana mfite umugore ndubatse ariko kuvuza umwana noneho utazi ahari mu kuribwa nubwo ikibazo afite kizwi afite n'ivuriro rimwitaho ariko kuvuza birahenze cyane pe ku ruhande rwe bihagaze bite hariya haramvuriza ntabwo maze igihe kinini mpavuriza wundi amaze amezi atatu mpavuriza ariko kubera kuva yavuka umwana nakomeje muvuza kuva yavuka nagiye kujya hari ubushobozi bwarashize pe nta kintu nari mfite na kimwe njye naragiye imbere ya muganga ndamubwira ati uko ndeba ukuntu niko meze no mu rugo nta kindi kintu nsigaranye kuko naravuje bihagije byaranze ntano sinzi niba bizakunda muganga arambwira ati icyo nagufasha rero aba bana kubavura ubundi hari abana kubavura biba ari miliyoni ebyiri bakabavura kugera bakize barimo bagenda ariko nyine nta mafaranga nari mfite namubwiye ko ntabifite nyine arambwira ambwira ko afite website yigisha kuvura abana nk'uko nyine n'ababikora iyo website nayigiyeho nishyura amafaranga ibihumbi cumi byonyine arambwira ati ariko ubonye nka miliyoni imwe wajya umuzana nanjye nkamukora rimwe mu cyumweru nawe izindi nshuro ukamwivurira naragiyeho ndabyiga nabyize igihe kitageze no mu cyumweru bibiri nari maze kubimenya kuko najyana namujyana akabikora ndeba nkabona aho akora hose nkakurikiza na bya bintu na za pratike nize kuri website ubwo nyine nanjye nagera mu rugo nkabikora nkabigerageza uburyo kimukora nk'inshuro enye mu cyumweru nawe akamukorera inshuro imwe bimaze gutanga uwo musaruro aho nyine ageze ubu niko birimo niko byariho bigenda gusa nageze aho ndananirwa nk'umubyeyi urumva nanjye mba nkeneye kujya gushakisha kandi bisaba kuvura bari abana bisaba umwanya uhagije byibura amasaha atatu niyo make ubwo urumva kwicara ku mwana amasaha atatu uri umubyeyi uri bukenere kurya nabyo ni ikibazo byaje nyine kugeraho numva nyine ntangiye kunanirwa nyine no kubura uko nshakisha nsaba nyine ubufasha bwo kuba navuza umwana ariko nubwo ntawubonye ariko muganga nyine we aramfasha akavurwa ariko ndabizi ko iyo miliyoni nzayibona nkayishyura ariko ntabwo gushyiraho igitutu cyangwa ngo gurisha akangaka ubashe kwishyura ibitatu oya nta gitutu banshyiraho kandi bakinshyiraho nabihagarika nkajya mwivurira banagushyizeho igitutu najya mwivurira kuko ndabizi neza so hari abadukurikiye bafite umutima wa kimuntu bashobora no kugira ubwo bufasha baguha nimba urimo kuvuza umwana ariko uzi neza ko ushobora kuzashaka iyi miliyoni ariko ubushobozi bukaba budafite aho bushobora kuzava hari icyo wasaba abadukurikiye nimba ari uwumva afite umutima wa kimuntu ntabwo yaje hano kugira ngo agire icyo asaba ibyo mbivuze nk'umunyamakuru wamwakiriye wanabonye uburwayi uyu mwana afite ese ufite umutima wo gufasha nagira ngo utange nimero yawe ya telefone nimba bitakugoye uwakumva afite umutima wo kugufasha azabe yagira ubufasha anyuzaho nimero yanjye ya telefone ni 0788 0788 68 377 36 0788 377 ibaruye kuri Ntezimana Germaine wowe ukurikiye iki kiganiro ukazakorwa ku mutima nuko uyu mubyeyi yavuje umwana we imyaka itatu kuri ubu ngubu nyuma yahagiriye mu bitaro bya Genuine Reflexology Center akaba atangiye gutora mitende arimo kugenda azamo ubwo wumve ko hakenewe miliyoni yo kumuvuza ariko yo kuzishyura ariko adafite ubushobozi bwa hizavu ukorwa ku mutima ni iki ushobora kuba ari umwe ukavuga uti amafaranga nzayatanga mushobora kuba muri babiri cyangwa se buri wese agatanga ubushobozi bwe uko afite kubw'icyo urabukoze imana ikazabiguhera umugisha
Bucyana Geoffrey umuyobozi w'ikirungo Asante Tangawize Asante kirungo Asante namajyane Asante uradukurikiye na ugira uruhare mu kugira icyo utanga ku musanzu kuri uyu mwana muganga dugana ku musozo iminota yadufashe niki wabwira bari badukurikiye abashaka ubuno buvuzi bwo bababona bate ubwo nawe uratanga nimero za telefone ubundi tubashimira kanya keza mwaduhaye dukorera Kimironko ugeze Kimironko hepfo ku isoko ufasha umuhanda ujya Kigali Palensi hari ahantu reg ikorera ikigo cya reg ni igipangu birebana tukagira indi branch inyuma ya kaminuza yahoze yitwa Kiye aho bita Temako Builders ni inyuma yaho twakira abana n'abana bakuru aho ngaho imbere yo kuri rege twakira abana aho ngaho inyuma yo kuri Temako Builders niho abantu bakuze tukunda kubakirira icyo nabwira abantu teza amatwi nuko bari abana n'abana n'abana bafite amahirwe kandi bafite ahazaza turabavura batari bafite ubwenge bakabugira bagatangira ishuri bakiga bakagira imiryango y'abakamaro na societe nta kintu kineza nko kuntu umwana waje afite ubwenge bwakwe ahubwo usanzwe na n'umyaka nimba afite imyaka 6 ugasanga aho bangana batarwaye bamwe ashobora kuba nabarusha ubwenge biraneza cyane rero nimba ufite umwana umeze utyo wimucika intege wimuhisha societe ngo uge n'umujugu nyongyo mu cyumba borereyo n'umuntu kandi yavurwa gakira akazagira umuryango w'akamaro akajya n'igihugu cyacu akamaro so abifuza buno bufasha cyangwa se abifuza buno buvuzi mwabahamagara kuri telefone 078 40 92 64 078 40 92 64 hari ababyeyi benshi ndabizi ko ababyeyi bameze nkanjye benshi bafite ababana mu rugo iwabo babaryamanye bavuje bananiwe ndagira ngo rwose mbashikarize kuvuza abana kuko kugira umwana amare imyaka 10 kimwambika pampa izo pampa kuzigura biragoye cyane ariko umuvuje akagira n'ubwenge bumujyana kuri toilette byagufashe so murakoze cyane reka mbashimire yari BTN TV ikiganiro cyari ibivugwa mu cyumweru reka nshimire umuyobozi w'ibivuriro Genuine Reflexology Center mwakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu reka nshimire n'uyu mubyeyi wigomwe akavuga ati nubwo bitoroshye muri ibi bihe bya gahunda yaguma mu rugo ariko reka njye gutanga umusanzu wanjye mu kubaka sosiyete mu guhumuriza ababyeyi bagenzi banjye reka nshimire Ntwari Trésor uri kubanga bw'ibyuma njye nari Ndahiro Valence Papi uwiteka akomeze guhira imirimo y'intoki zanyu muhaye muronke kandi mukomeze kwirinda icyorezo cya COVID-19 mwubahiriza amabwiriza y'ubwirinzi bw'iki cyorezo twese hamwe tuzatsinda uwiteka abarinde mugire icyumweru cyiza Saravista.